Thank you.
Ces impérialistes n'ont qu'un seul cliché en tête. L'Afrique est l'empire des esclaves. C'est comme ça qu'ils voient l'Afrique. Pour eux, les Africains les appartiennent. Nos terres les appartiennent. Nos sous-sols les appartiennent. Ils n'ont jamais pu changer de logiciel jusqu'aujourd'hui. C'est déplorable. Mais comment procède-t-il? C'est malheureusement depuis donc ces années 60 où ces simulacres d'indépendance ont été donnés à l'Afrique. Ils n'ont juste fait que placer des valets locaux à la tête, selon eux, de leur sous-préfecture, pour pouvoir continuer à les alimenter. Ces valets locaux que nous allons qualifier aujourd'hui d'esclaves de salon n'ont d'autres repères que de chercher à vivre comme le maître, à satisfaire le maître et à faire tout ce que le maître lui dicte. Ils volent, ils pillent nos États, amènent tout chez le maître et leur richesse est conservée chez le maître. Ils font tout pour vivre comme le maître et toujours le satisfaire. Lorsque le maître commande, ils exécutent. Savez-vous qui sont ces esclaves de salon? Eh bien, nous allons vous expliquer ce que c'est. Ce sont des individus qui n'ont aucune dignité, qui n'ont aucune morale, qui n'ont aucune personnalité. Mais le maître esclave a toujours su identifier ces individus. Ils sont toujours prêts à trahir leurs frères pour satisfaire le maître. Ils nous ont trahis depuis l'indépendance et d'autres continuent jusqu'à aujourd'hui à nous trahir au profit de leur maître. Ces individus continuent toujours, contre vents et marées, à piller l'Afrique, à aider le maître à piller l'Afrique. Ingaruka zabyo tujye tuzirwanya ku buryo bitagira uwo bihutaza ndetse abatoya mujye mu byando mubishyira hanze ibyo birahari bishyigikiwe n'abantu bamwe hanze n'iki birwa basakuza ariko nicyo nababwiraga ari uko basakuza ngo baguteshe umurongo wumve ku byo wakoraga ujye muri ibyo bitagira icyo kandi bamwe baranashyigikiwe bashyigikiwe n'ibihugu cyangwa imiryango cyangwa iki bifite ubushobozi ariko icyo dufitiye ubushobozi twebwe ni uko ibyo ngibyo ntacyo byadukoraho hano na kimwe naho aba bandi ba Ingabire n'abandi bandi Ingabire suye ariko twarekuye bari twagiriye imbabazi akava mu gufungwa yari afunzwe ubu n'uba bakirimo ariko hasohokeye niyo neza yitura abanyarwanda buriya nta amaherezo ye ntabwo azaba neza uramwihorera akarwana n'ikimurimo kibi kikaba ari cyo kimugiraho ingaruka n'abandi bose baba mu bufaransa baba hehe birirwa basakuza buriya mwebwe babatwaye iki muzabureke niko bameze uzabake bapfa urwo bapfuye ntabwo bakwiriye ku hari abo bakorana nabo nk'ibi twaza tuvuga by'intambara zo muri Eastern Congo n'ibindi iki gihugu cya Congo kirabafasha kibagira gite ariko iyo bigeze aho ubonaho tubijyamo ariko muzi ko nabyo bafite aho bagarukira ntabwo bageraho bigira ingaruka ku banyarwanda gusa gutyo icyo gihe byageze aho nyine ikibazo gishakirwa undi muti ntacyo nibwira cyahungabanya igihugu cyacu cyangwa abanyarwanda kuri aho ngaho bifuriza u Rwanda nabi cyangwa bavuga nabi ntibikabatesha umwanya ngo bibaraze ijoro ry'ubusa ujye mubasubiza ariko
iyo bavuga ibitari byo mubasubize ariko barenze umurongo bakagira ikindi bakora ibyo byo ingaruka zabyo zirahari ntacyo bashobora kugeraho. Thank you, Your Excellency. Cyangwa interi Rwanda. Uyu munsi turi kuwa gatandatu ni tariki ya 13 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2024. Ni Jean Bosco Ngarama uyoboye ikiganiro kuri uyu mugoroba, ndetse tukaba turi kumwe n'abatumirwa muri studio za radio televiziyo RBB. Intego rero y'ikiganiro cyo kuri uyu mugoroba akaba ari ikiganiro mbwirwaruhame. Ndatinze cyane, turi kumwe n'abatumirwa muri studio za radio televiziyo nk'abagira ngo duhereze umutumirwa mukuru Bwana Ndagijimana Jean Marie Vianney ijambo. Murakoze cyane bavandimwe Jean Bosco Ngarama. Murakoze namwe nshuti mugize urwego rw'abubatsi bitemera ihuza Abanyarwanda, namwe mwatumiwe wenda mudasanzwe muri mu rwego rwa RBB. Nk'uko twabimenyesheje abanyamakuru bamwe na bamwe na ko ntacyo hakwari bose, kuko n'abataje abatabashije kuza bavuze ko bari bafite izindi gahunda kwa gatandatu. Murabizi ko abantu bakunda kugira inshingano zindi mu miryango, amakwe, imihango y'ibyago, ndetse natwe muri RBB hari abagomba kuba ariko bagize ibyago kandi batabashije kuba bari hamwe natwe. Ndagira ngo mbasuhuze, mbifurize kandi kuza kugira ikiganiro cyiza. Ni ikiganiro kidasanzwe kuko ntabwo ari imbwirwaruhame isanzwe. Mubona umunyamakuru Jean Bosco Ngarama cyangwa abandi banyamakuru bicara bakaganiriza Abanyarwanda babikora neza, ariko uyu munsi twavuze tuti kubera ko dushobora kuba dufite ikintu kimeze nka bilan, ni ukuvuga umusaruro mbese wa RBB, ntabwo ari bilan nini turi bubujyaho uyu munsi. Gusa turashaka kugira ngo tubwire Abanyarwanda aho tugeze mu kubaka iteme rihuza Abanyarwanda nyine, twibukiranye kandi inzira twaciyemo, aho tugeze, aho twavuye, ibishya, niba dufite gahunda nshya twatangiye cyangwa umuryango wacu urwego rw'abubatsi bitemewe rihuza Abanyarwanda niba rwariyeguye rukagira amarembo afunguye kurusha mbere, niba hari inkuta zari zisigayeho batangiye twakomeje gusenya, nako ibintu byose byari bibangamiye inzira twihaye tukababwira aho bigeze. Ndagira ngo mbere y'uko umuhuzabikorwa wacu Francois Turikunkiko atugeraho kuko yagize akabazo mu mayira, ndagira ngo nibutse muri make RBB icyo ari cyo. RBB ni inyuguti eshatu zisobanura Rwanda Bridge Builders, ni ukuvuga abubatsi biteme rihuza Abanyarwanda, les bâtisseurs du pont inter-rwandais. Mumaze kubimenyera kuko umuyobozi wa radio ya RBB abisubiramo iteka mu biganiro bye kugira ngo abantu bamenye neza iyo radio icyo ubutumwa ifite n'abo ihagarariye, kuko ntabwo ari radio y'urwenya, ntabwo ari radio yindi, ni radio y'umuryango. Ndagira ngo mu magambo make nawe mushimire n'abagenzi be bafatanya gutanga ibiganiro bya RBB nyine cyangwa ibiganiro bisanzwe by'amakuru asanzwe actualité, bashimire rwose akazi bakora. Nanze rero niyo mvuga menshi, nibutse gusa ko RBB yatangiye muri 2020. Navuga ndetse ko muri 2019 hari abantu bake muri twe bahuye batangira kujya baganira bagamije kwishyira hamwe no guhuza Abanyarwanda benshi kugira nyine ngo bubake iryo teme. Batangiye turi bane, batanu, umwe avamo haza undi kugira ngo nyine dukomeze iyo ritme, kandi byagenze neza. Hashize igihe tugenda buhoro buhoro twegera Abanyarwanda bo mu mashyaka ya politiki, abo mu miryango ya sosiyete sivile, tuganira na buri muntu, ntawe twasize inyuma.
yewe hari n'abaketse ko wenda twabibagiwe kubera ko batabonye ubutumwa cyangwa se babonye batinze ntibabasha kuza kwifatanya na hari n'abaje mu ntwaro ya mbere murabyibuka hari abaje basa nk'abagatumwa ariko twarabitunganyije nabigenda neza tuhava twumvikanye gushyiraho RBB tuhava twumvikanye kuri context notes ni ukuvuga urupapuro rw'inzira rwasobanuraga icyo tugamije tugasobanura inshinga nyine twihaye zo gusenya inkuta inkuta zidutanya ahubwo tukazisenya tukazi mu mwanya wazo tukubaka iteme riduhuza ibyo twarabikoze twatangiye turi imiryango igera muri za 36 cyangwa n'8 ndetse rimwe na rimwe ariko mu miryango y'abantu cyane cyane y'abanyarwanda abantu batangira ari 5 bakagenda bananirwa hakazasigara 2 burya rero ntacyo biba bitwaye si byiza birababaza iyo mutakiri mwese ariko kandi cyangwa ubona uko abatangiye n'abaje nyuma mwakomeje gushyira hamwe uwo mwana mwabyaye mukamurera agakura mukamuha uburyo nyine bwo gukora icyo mwamubyariye ibyo twarabikoze muri RBB twemeje imishinga inyuranye twemeje amahame agena RBB yose aganisha hahandi twavuze rya teme kubaka rya teme rihuza abanyarwanda guhuza abanyarwanda rero icya mbere dukora ni ukubanza nyine kurwanya ibidutanya twaragerageje nanone mu nzira wasanga bamwe bavuga bati ibyo muvuga ko bidutanya twe turabona tutabivamo ugomba gukomeza gukora muri ubwo buryo iza aho umubare w'abantu ugenda ugabanuka ariko umubare si cyo cyangombwa kuko igihe mumaze gushyiraho umuryango witwa RBB ya teme ukaba wubatse ibiteme niba mwaratangiye mwubaka muri 2020 wenda bamwe bakagenda bakandagira naho babuze abandi gukora neza iyo bamwe bagiye ahubwo akazi gashobora kugenda neza kurusha mbere kuko buri muntu aba afite ikivi ashinzwe afite inkingi ashinzwe kubaka afite ibikoresho akoresha wenyine kugira ngo agire imirimo igende nk'uko yabisabwe navuga ko mu by'ukuri twagerageje kugera ku nshingano twatangiranye ikintu cyakunze kutugora tugitangira ni uko amateka yakomeje kuturusha ingufu bamwe bakavuga bati nyaburika ntimuvugiye biriya ni mu bivuga bamwe barakomereka twabwira tuti ntabwo ushobora kuvura indwara itavuye ariko ubanje kuyivuga ukabanza ukayivuga muganga wo kuza agahita gufata akakubaga atabanje gukora diagnostike ashobora no kuguca umutwe yibwira ngo ari kubaga ikirenge ibyo rero twe twaravuze tuti oya nimureke tubanze dukore diagnostike kuri byose ibyo twagiye dupfa kera ibyiza twakoze ibibi twakoze byumvikaneho noneho dukomeze nyine twubake iryo teme ariko tuzi aho tugana twese kandi twabyumvikanyeho bamwe baravuga bati oya biratugoye reka tugende ibyo ntabwo dushaka ko mubivuga nimubivuga twebwe bizadukomeretsa ariko ntacyo byatwaye cyane kuko inshingano twarazikomeye nyuma yaho tuza gufata imishinga ikomeye yo kwereka abanyarwanda ko bose tubafata kimwe nubwo tutari ishyaka rya politiki ariko turimo abantu bo muri sosiyete sivile akenshi nicyo ibigamije ni ugukorera abanyarwanda bose nta kuvangura amashyaka ya politiki hari amashyaka ya politiki ashobora kuvangura kuko ariko iyo ishyaka rya politiki rivangura abanyarwanda bagera aho bakaribona bavuga turiya kuki atatuvuga twebwe akavugira bariya gusa aho rero niho twageze turaganira tuza kuvuga tuti amateka ya vuba navuga amateka ya vuba kuva muri 1994 kugera 1976 n'ubu hari ikintu cyakomeje kuduteranya kandi bifite ishingiro ni ubwicanyi bwabaye ku banyarwanda noneho turasesengura turavuga tuti ubwo bwicanyi twe tubuhaye izina nk'uko bigenda mu mategeko mpuzamahanga turavuga tuti habaye jenoside yakorewe abatutsi kuko twe turayemera
kubongeraho ko kuva muri 90 hari ishyaka rya FPR inkotanyi yishe abanyarwanda abahutu ku bwinshi kandi yabigambiriye FPR yabigambiriye tubiha abahanga muri twe abize amategeko tubiha abantu badushyigikiye no kudufasha kubisesengura neza abanyamahanga ariko babizi bahaze amateka y'igihugu cyacu tuza kwemeza ko habaye jenoside yakorewe abahutu mu Rwanda ntawe watunze agatoki kuko twembe ntabwo turi ubucamanza twavuze gusa ko abanyarwanda ubwoko bwabo ubwo aribwo bwose bose bahuye n'isanganya abahutu barishwe abatutsi barishwe ahubwo wenda bagiye bicwa n'abantu banyuranye tuvuga rero ko FPR inkotanyi by'umwihariko yakoze jenoside yakoreye abahutu jenoside kuva muri 90 ariko si ukuvuga rero tuvuze ngo FPR ntabwo tuba tuvuga ko FPR ari ishyaka ry'ubwoko runaka cyangwa n'umuryango witwa FPR inkotanyi nabo kandi muri FPR harimo bamwe babikoze abandi ntibabikore ntabwo twavuga ngo abantu bose bagiye muri FPR ngo n'abicanyi ngo bakoze jenoside nkuko tudashobora kuvuga ko abishe abatutsi bose na koko abahutu bose bari mu bishe abatutsi ntabwo ibyo tubyemera tuvuga ko icyaha ni gatozi uwo ni umushinga ukomeye cyane wahumurije abanyarwanda benshi utuma abanyarwanda bari baribagiranye n'ubwo wenda leta yo itabyemeye ariko amateka niko agenda buriya igihe kizagera ibyo FPR yanze ko tuvuga ibyemezo twafashe FPR yagiye irwanya tuzagera igihe abanyarwanda bose babyibonamo bakibona mu byafashwe ingamba n'ibyemezo n'imiryango mpuzamahanga noneho hari abahutu hari abatutsi hari n'abatwa kuko nabo tugomba kubavugira bose bagahumeka bavuga bati nibyo burya hari abanyarwanda hari imiryango y'abanyarwanda mpuzamahanga ituvugira twese itarengera itavugira bamwe gusa ngo abandi batoteze uwo ni wo mushinga navuga umwe mu mishinga ikomeye cyane nababwira ko ndetse turi hafi gusohora icyo twise mapingi mapingi ni ukuvuga ishusho igishushanyo cy'ubwo bwicanyi bwabereye mu Rwanda kuko twemeje ko ubwicanyi bwakorewe abatutsi ngo akazi kararangiye urebye nubwo katakozwe neza ariko nibura abiciwe ababo bagize uburenganzira bwo gutanga ubuhamya bwo kurega no guhabwa ubutabera abandi rero cyane cyane twavuze mu bwoko bw'abahutu ibyo barabibujijwe ariko nabo bamenye ko iyo mapingi icyo gishushanyo turi kwandika igaragaza prefekture ku yindi komine ku yindi mu Rwanda kuva muri 90 aho FPR yagiye yica abanyarwanda by'umwihariko b'abahutu kuko hari aho bigaragara ko FPR ngo yari bifitemo umushinga hari benshi babitanze ubuhamya bavuga bati twebwe tukiri mu ishyamba Kagame yaratubwiye ati mugende mwica abahutu mugabanye umubare w'abahutu ibyo rero turi kubyerekana raporo yacu izasohoka mbere y'ukwezi kwa cumi uyu mwaka nibutse kandi ko ikindi cyemezo gikomeye twafashe ni uko buri mwaka ukwezi kwa cumi tuzajya twibuka abakorewe jenoside abo FPR yakoreye jenoside cyane cyane abahutu ariko kandi ntabwo tuzibagira ko FPR yica n'abanyarwanda bose bo mu moko yose muri iki gihe murabibona aho yica cyane cyane ni abatutsi bariya twita abacikacumu irabica cyane muri iki gihe yica n'abandi ndetse bavuye Uganda bazanye na Perezida Kagame ibyo ngibyo umuntu yabigereka kuri Perezida Kagame n'agatsiko ke bahuriye muri ubwo bwicanyi ariko kandi muri iki gihe FPR inkotanyi bica abanyarwanda bo mu moko yose ariko dufite ikindi gihamya igaragaza ko iyo gahunda itababuza gukomeza gushakisha wa mushinga nyine wo kugabanya umubare w'abahutu abavandimwe rero nagira ngo mbabwire muri make ko ibyo twatangiye ntabwo ari byoroshye kuko hari aho ugera bakakubwira bati ariko hari ibintu dutanye ntabwo ukuri ntabwo gutanya abantu ukuri kwagombye gutuma abanyarwanda bose bakwibona
noneho abavuze bati hariya kuri yakuri bavuze si ukuri bakabyerekana ariko twebwe tugerageza gukoresha ukuri niyo ntwaro yacu ya mbere kuvugisha ukuri kuvugisha ubutabera kugira ngo nyine abanyarwanda bose batwibonemo ibyo byatumye kubera ko nyine iyo gahunda yacu yabereye benshi ashaka kuvuga yavugiye benshi bayibonamo hari imiryango myinshi yagiye idusanga ndetse navuga ko muri iki gihe gishimishije hari n'abari muri RBB bari baravuyemo ubu twongeye dutangira gukorana dufatanya kubaka iryo teme bemeje kuzuza maze rero ntabwo navuga amateka ya RBB wanyarangize minota makumyabiri ntibishoboka urabizi keretse nateguye disikuru nagira ngo rero uyu munsi twibande kuri izo ngingo ebyiri kuko turashaka no kuzabagezaho mu minsi itaha icyo nakwita gahunda nshya ijya kumera nka politiki kuko byagaragaye nanone ko ntabwo ushobora kubohoza igihugu kuko inshingano n'impinduka n'impindura yo mu rwanda turashaka guhindura iriya ngoma iri guhohotera no guhonyora abanyarwanda ntabwo nabo babikora udafite ka doze ka politiki cyane cyane ko turimo n'amashyaka ya politiki na sosiyete sivile kandi burya nubwo itavuga ngo turi politiki ariko burya ifite inshingano zifite aho zihuriye na politiki nicyo gituma mubona mu bihugu byinshi abantu bo muri sosiyete sivile za leta z'igitugu zikunze kubica cyangwa kubanyereza ahubwo abanyapolitiki ntibagire icyo bakora abo muri sosiyete sivile akaba ariho kuko ibyo bakora bifite aho bihuriye na politiki abavandimwe rero abanyamakuru baje kwifatanya natwe hari abo maze kubona mu kanya bambwira bati ntitwabashije kuboneka ariko abahari niyo mwaba babiri cyangwa batatu bose turagira ngo mwishyire ales mutubaze ibibazo mushaka ibibazo mushaka ndakeka ko mwabonye wenda abantu bashya turi kumwe ariko ndabona Herman Collaborateur wacu na koko koordinatori ndabona yahageze wenda ni ngombwa ko yasubira mu byo navuze byose kuko se ntiramubonye ariko reka tumuhe ijambo noneho tubone gutangira mubone kubaza ibibazo duhereye ku byo navuze n'ibyo koordinatori ashobora kuba yongeye urakoze cyane mube munyihanganiye gatoya bwana muvugizi wa RBB nagiraga ngo twa mbere y'uko dukomeza turebe uburyo tunibwira abantu kuko ntabwo twigeze twibwira abantu kugira ngo wenda n'abakuri iki kiganiro bashobore kumenya neza abari kubahereza ikiganiro ari bande ubwo wenda twahita kwa Franswa kuvuga nyuma nawe niba yavuga ijambo rigufi noneho abantu bakabona kuri perezida ndakeka ko aribyo byiza kuko nibura we tukaba twamubonye tuzi ko ahari okay hano turi ku nkiko ijambo ni ryawe ok murakoze muranyumva neza turakumva rwose ndabaramukije abo duhuriye hamwe muri iki kiganiro cy'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda ndamukije abadukurikiye bose ndamukije cyane cyane abanyarwanda aho baherereye hose baba abari mu gihugu rwagati baba abari no mu mpande zose z'isi yose by'umwihariko kandi ndagira ngo nsuhuze abavandimwe bacu bo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika cyane cyane nkaba muri aka kanya mboneyeho kongera kwifatanya n'abavandimwe bacu bo mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo kuko nk'uko radiyo yacu RBB ihora igeza ku bayumva amakuru ni abantu bari mu ngorane bari mu kaga katewe n'intambara ishyigikiwe n'agatsiko ka FPR kari Kigali uyu munsi rero nkaba nongeye kuramutsa n'abantu bose inshuti z'abanyarwanda abumva ururimi rwacu bose nk'uko iki kiganiro cyamaze
kuvugwa uyu munsi tukaba dufite ikiganiro nkaba nishimiye yuko turi kumwe kandi nkaba nizera yuko turi buze kuganira neza cyane cyane uyu munsi nk'uko twese kandi twabibonye mu ntangiriro y'ikiganiro no mu nsanganyamatsiko uyu munsi tukaba turi buze kwibanda ku ikinamico ry'amatora ari mu Rwanda nk'uko rero mwabivuze nkaba nitwa turi ku nkiko Francisco Saveri umuhuzabikorwa w'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda nkaba mberereye mu gihugu cy'u Burusiya murakoze tugire ikiganiro cyiza arakoze cyane umuhuzabikorwa ndagira ngo dukomeze muze Evariste uri kuri miyute ubanze ikureho murakoze bwana Ngarama iyo nibyo nta babishyirwa kuri ibi biganiro unabibonye mu butumire harimo ingingo nyinshi kandi zose zikeneye ko abantu baziganiraho buri gihe cyane cyane mu rwego nka RBB iyi ntego yiyemeje kubaka iteme ibiraro bihuza Abanyarwanda ngira ngo sinzi namba namba ko bizigihe ariko ni ngombwa ko RBB inyuzamo mu rugendo rwayo igahagarika rwate ariko se tuvuye he twavuye he turi kujya hehe ndibwira ko ibyo turi gukora uyu munsi kuko njye rero uko mbibona mbona ko RBB gifite urugendo rurerure bisaba imbaraga nyinshi mu buryo bunyuranye zaba ubwitange bw'abantu mu gihe bafite ni mu byo bafite ndetse byaba ndetse no kumvikanisha bihagije gahunda yayo nibyo rero ko muri uyu mwanya muhateganije buri wese mwabivuze ari bugire umwanya wo kugaragaza kuri buri ngingo icyo abona icyo yifuza kuri RBB ndagira ngo nsabe isegonda imwe kuko wenda dushobora kuba tutumvikanye neza kuri orientation iki ni ikiganiro ni conference de presse ntabwo rero turi buhe ijambo ntabwo ari inama hagati yacu twavuze muri rusange ingingo dushobora kubazwaho ahubwo igice kinini twakirekera abanyamakuru ntageraho umuntu wo muri RBB usanzwe yashobora kudufasha gusubiza akabikora ubungubu ahubwo twagira ngo buri muntu yiyerekane bitarenze rwose umunota umwe avuge ati ngewe kanaka ndi mu muryango uyu n'uyu naje kwifatanya n'abandi kugira ngo tuganire n'abanyamakuru ntabwo ari inama ya RBB bwana mutuye mungu ubu ni ukwipresenta gusa urakoze cyane nanjye banyita mutuye mungu Francois nkaba ndi umuyobozi wa radiyo y'ubumwe icyarimwe nkaba mba no muri komite ya RBB aba nshuhuje abanyarwanda bose n'abandi bose bumva ururimi rwacu cyane cyane nsuza n'abanyamuryango ba RBB n'abandi bose bazakurikira ikiganiro murakoze turakomeza kubicaranya na mutuye mungu Foste ukureho mute cyangwa ntari kumva urakoze cyane ndakumva ntabwo nari narumaretse ko nicaranye na mutuye mungu nkuko ubivuze nitwa Rukundo Faustin nkaba ndi umuyobozi wungirije wa Rwanda National Congress RNC uhuriro w'abanyarwanda ndi mu Bwongereza nanjye naje kwifatanya
namwe abanyamakuru ndetse n'abayobozi ba RBB kugira ngo tuganire. Murakoze cyane. Tugeze kwa Bwana Frank. Ukureho miyute. Urakoze muyobozi wa gahunda kandi nshimira ubuyobozi bwa RBB. Njyewe nk'uko ubivuze ndi Ntwari Frank, nkabarizwa mu gihugu cya Afurika y'Epfo, akaba ari njye umuyobozi w'ihuriro nyarwanda Rwanda National Congress. So nanjye nkaba naje kugira ngo twifatanye muri iki kiganiro turi kumwe n'abanyamakuru. Mwakoze cyane kugira amahoro. Murakoze Bwana Ngarama kumpa ijambo. Nanjye nitwa Habiyambere Dimo, nkaba ndi umujyanama muri RBB, hambarizwa muri Bukabose Rengera Bose. Murakoze. Bwana Claude, kureho miyute. Murakoze cyane Jean Bosco, nitwa Claude Maria Bernardo Kayitare, ndi Pretoria muri Afurika y'Epfo, mpagarariye hano Radio Television Ihuriro. Murakoze cyane François Xavier. Murakoze Bwana Ngarama, ndasuhuza kandi nabo turi hamwe hano kuri uru rubuga. Ndashimira cyane n'abateguye ibi biganiro by'uyu munsi. Nitwa Mutabaruka Francisco Saveri, abankora ndi mu bujyanama bwa RBB. Ubwo rero ndi hano kugira ngo nkurikire ibi biganiro kuko biba bireba umunyarwanda wese, kandi no mu buryo bushoboka kubyungura nawe ibitekerezo nibiba ngombwa. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Boneri, nimba aboneka, sinanamubonye kubera nta foto yari iriho. Boneri, mwaba muboneka? Mwiriwe mwiriwe, ndabasuhuje, ndasuhuza abavandimwe bose duhuriye hano kuri muri iki kiganiro. Ndasuhuza abayobozi ba RBB n'abandi bose. Nkaba nitwa rero Boneri, nkaba ndi umuyobozi wa Boneri TV, source de bonheur de la generation. Murakoze. Murakoze cyane. Turasubiza ijambo Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney kugira ngo atubwire ibigiye gukurikiraho. Urakoze cyane Mvandimwe Ngaraba. Nk'uko koordinateri yabivuze mu magambo make, reka twihe gahunda ihuje n'igihe dufite, tugende tumara abanyamakuru batubaze uko ibibazo bashatse. Ariko nanone dutinde cyane, ndagira ngo nibutse ko hari umuntu wambwiye ko ari bugende saa moya n'igice za hano i Paris, ni ukuvuga saa 12 n'igice mu Bwongereza. Ndavuga Faustin Rukundo, wenda mbere y'uko agenda ndagira ngo mubaze niba hari icyo yifuza kuvuga nka preliminaire, kuko ni ubwa mbere aje mu nama zacu cyangwa muri conference de presse zacu, akaba ari muri RNC. Niba ntacyo afite kandi Frank araba hari inyuma, niba azaba yagiye ibibazo byabazwa RNC bishobora no kuza gusubizwa na Frank, wenda amatsiko aragabanutse kuko y'abantu bahari ari bashya tugomba kubavuga, tukavuga abaribo n'impamvu turi kumwe uyu munsi. Turi Abanyarwanda ariko ntabwo turi imbyaro. Ndagira ngo mbaze rero Faustin Rukundo niba hari icyo we na Frank bifuza kuvuga mbere y'uko isaha bambwiye ibagerana. Urakoze cyane kuba umpaye ijambo. Ntacyo ku buryo bwihariye mfite cyo kuvuga. Hagize ikibazo kibazwa mbere y'uko ngenda nagisubiza kibaye kindeba, ariko muri rusange ikibazo cyose gishobora kubazwa ku rwego rw'ihuriro nyarwanda RNC, hano dufite umuyobozi wayo mukuru, ndumva araba ari capable yo kubisubiza. So nta mpungenge uwo ari wese akwiye kugira. Murakoze. Urakoze cyane koordinateri, urayibona ite dushobora
ubanza guha ijambo abanyamakuru bakabaza ariko dukurikije gahunda tugomba kuvuga icyo abanyamakuru nanone niba bitubaza dutekereza iki ku matora azatangira ejo niba atatangiye uyu munsi kuko iby'iwacu birihuta cyane ariya matora ya Kagame abadepite numvise ko n'abiyamamaje kuba abaperezida batabizi batazi uko aho bigeze ntabwo bazabiyamamaje baribo ariya matora ya perezida Kagame bakangahe ni ikinamico cyangwa n'amatora yasibye icyo ni point ya mbere dushobora kuvugaho ariko hari n'iriya point irimo amatsiko kandi ntacyo tugomba kuvuga ndakeka dayari twareka abanyamakuru bakabaza tukabasubiza ni bande rero bashaka kubaza ni bande bafite ibibazo bifuza kubaza kuri izo ngingo zose mu banyamakuru ndaza kubaza ikibazo abanyamakuru hari radio televiziyo hari bibi hari radio umwe hari radio ihuriro hari na radio ihera hari na la voix des grands lacs nanjye ndahari ariko uyu munsi naje ndi umuvugizi wa RBB abo batatu batubwira ibibazo byabo noneho tubasubirize rimwe Ngarama watangira hano ndi umusangwa nageraga ngo babashyitsi batangire Boneri ntabwo ndi kumubona nicyo gituma ntamuvuze Boneri ufite ikibazo Boneri TV ntabwo ari ntabwo ari kano kanya yamumpaye ijambo ikibazo cya mbere nababaza ku bijyanye n'amatora RBB yaba ibona gute ibyari amatora agiye kuba cyane cyane ko tubona ko ari ibintu bififitse birimo amatekinika agaragarira buri wese ese yabayo byitwaramo iki byitwaramo gute ibibona gute yo ibivugaho iki niki yageza ku banyarwanda ku bijyanye n'aya matora yo kongera kwimika umugabo Paul Kagame hari abandi bafite ibibazo bijyanye n'amatora cyangwa twabanza tugasubiza icyo ngicyo nasaba coordinator akagisubiza murakoze numva ibyuma bigishyushwa ibibazo nta kabuza biri buze kuza nyuma nk'uko mubizi rero ikintu cya mbere twaheraho ni uko tugomba kwibutsa abadukurikiye tukanamenyesha n'ababatwumvishe ubwa mbere yuko urwego RBB ari urwego rw'iteme rihuza abanyarwanda ni urwego rugamije guhuza abanyarwanda b'ingeri bose abanyamuryango barwo bakaba ari amashyaka ya politike ari muri opozisiyo ku butegetsi buri mu Rwanda ndetse n'imiryango ya sosiyete sivile imiryango itegamiye kuri leta kubera iyo mpamvu rero no kubera yuko nyine tureba ibibazo by'abanyarwanda bose aho bari hose baba ari abari mu gihugu baba ari abari hanze yacyo kubera izo mpamvu nyine ibintu byose bibera mu Rwanda tukaba tubireba tukaba dufiteho n'icyo tugomba kubivugaho nk'urwo rwego byongeye ikindi nashaka kuvuga ni uko kugeza ubu ngubu ntabwo kwaba ari ukwishyira hejuru ariko muri iyi myaka ihari tuzi yuko ari yo platforme ya mbere ihuje amashyaka menshi n'imiryango itegamiye kuri leta hakaba harimo impunzi hakaba harimo mbese abantu b'ingeri bose bakaba barimo ku kijyanye
ku kibazo rero cyari nkuko natangiye mbivuga kiriya teatre cyaririya kinamico byitwa amatora ibyo numva mu byukuri tutagombye kubitindaho kubera yuko hari impamvu nyinshi zerekana yuko ari kinamico nyine umuntu avuze muri make ahereye ku kintu cyangombwa kibigaragaza yuko ari kinamico mwese mwabonye ahantu umukuru w'igihugu ajya kwiyamamaza akagenda avuga yuko bitatangaje ko bamudwa mbese ibyo avuga aravuga ati barantoye ijana ku ijana ni ukuvuga yuko hahandi ahantu hose amatora aba ari ibanga we yamaze kwemeza yuko barangije kumutora icyo ngicyo kikaba ari cyerekana yuko ari iryo kinamico nyine none se niba hazwi umuntu uzatorwa kandi ayo matora atari yaba ibyo ngibyo bishatse kuvuga iki icya kabiri icya kabiri cyerekana yuko ari ikinamico mwese mwabonye ibintu biri kubera mu Rwanda mwese mwarebye televiziyo y'u Rwanda mwese mwarebye imiyoboro ya YouTube yaba ari yabashigikiye agatsiko ka FPR kigaruriye igihugu yaba ari n'iyabandi bagerageza kwerekana amakuru yo mu Rwanda njyewe ku giti cyanjye ahantu hose mbonye ubona yuko ibintu mbese ibintu bijyanye no kwamamaza abo bita ngo ni abakandida ubonamo FPR gusa niba hari umuntu wigeze abona idarapo rindi ritari rya FPR niba hari umuntu wigeze ubona nka portrait y'undi muntu uretse ya Kagame icyo gihe yewe simbizi ariko nta bintu bigaragara n'abantu bari mu Rwanda rwose barabitubwira nta gushobora kugera muri Kigali ngo ubone irindi darapo yewe ndetse no muri za diaspora ikintu gitangaje ni uko iyo ugiye kureba ahantu ishyaka rya FPR ryagiye rigakodesha amazu yo kuzakoreramo iyo teatre yaryo usanga hamanitsemo amadarapo ya FPR nta nubwo mu biro ahantu bavuga ngo bazatorera ntibamanikaho idarapo ry'igihugu bamanikaho amadarapo ya FPR none se bavandimwe murumva iyo atari teatre ikindi rero cy'ingenzi ni uko mu by'ukuri icyo nicyo kimenyetso kigaragara kindi rwose kigaragara yuko mu Rwanda ayo matora ntayahari kubera yuko nta mashyaka yandi arimo na birya bita ngo hari andi mashyaka twese turazi bira bintu bise ngo ni forumo irimo amashyaka tuzi yuko utemewe na FPR ntabwo ajyamo ibyo rero ni ibintu bigaragara muzi yuko kuva banatangira no kubivuga nta shyaka riri mu banyamuryango b'urwego RBB ryigeze rigira n'igitekerezo cyo kuvuga yuko bajyaho kubera yuko nyine twari tuzi ko ari ikinamico rigiye gukinwa ibyo ngibyo uretse igice kimwe tuvuga kuko muri ya kinamico baravuga ngo umunsi umwe bateguye ibyo bita kuzatoresha perezida no guteresha abadepite mu by'ukuri njyewe nkurikije amashene narebye nkurikije no kuri televiziyo y'igihugu ibyo yerekana ntabwo ushobora kuvuga yuko abaturage bazi niba mu by'ukuri koko bazatora ababahagarariye kandi hariya byagombye kuba ari ibintu bigaragara abantu iyo uvuganye n'abantu benshi bakubwira yuko bamwe abenshi bakubwira yuko rwose ko batazi aha abadepite bagombye kuzatora none se mwakagira imana mwe uretse kumva kuvuga ko ari kinamico ibyo bintu mwebwe murabona byasa n'ibiki ikizatangaza nuko nyuma yaho
bazaza bakavuga ku mateleviziyo bakavuga bati mu karere kanaka hatowe abadepite bana ba kanaka na kanaka. Ibyo ngibyo ni ibiki? Ni bya bindi nyine bafata abantu bakaba baramaze kubashyiraho nibo nyine bazagenda batangaze wa mugani wa muntu bazabeshya abazungu ngo bakoresheje amatora kandi mu by'ukuri ntayo bakoresheje. Muri make rero ikibazo muri RDD muzi yuko twakoze inama yacu mu cyumweru gishize nk'uko dusanzwe tubigenza mu bihe bireba Abanyarwanda cyane nka biriya nta kuntu byari kuba inteko rusange idateranye ngo bivugeho. Ni imwe mu ngingo twaganiriyeho twongera tubigarukaho. Ibyo ngibyo rero abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda ni uko nguko tubibona. Ntabwo biriya bintu tubibona nk'amatora, tubibona nk'ikinamico kubera ko birazwi agatsiko ka FPR kahinduye na constitution y'ubwako kashyizeho kugira ngo kongere kimike Kagame kugeza igihe mbese bazamushyingurira. Nuko nguko bimeze. Uti rero Abanyarwanda wababwira iki? Icyo twabwira Abanyarwanda birumvikana yuko ubutegetsi bwo bwigaruriye igihugu icyo bukoresha ni igitugu. Ibyo birazwi binagaragarira hariya mu matora. Abantu bose bazi yuko iyo bavuze ngo Kagame ngo araza ibunaka hari n'abo bazana bakamara nk'amasaha hafi 28 bicaye bategereje yuko umuntu azaza. Kubera yuko ayo makuru yose atugeraho abo bagenda bakajya kubyutsa mu masaha 9 y'ijoro ababa bahageze arabaza n'amaguru arabo baza gutwara mu makamyo. Ibyo byose ni ibintu bizwi. Umunyarwanda yise umwana we ngo nibika, bivuga ngo bika ku mutima. Agahinda Abanyarwanda bazi kari ku mutima wabo nubwo baseka, nubwo bababwiye ngo bazajye bavuga ngo bazamutora, ariko ikiri ku mutima nibo bakize. Kandi n'uburyo bagomba gukora kugira ngo iriya ngoma byanga bikunze izaveho nabo barabizi. Ni ukubagira inama rero yo kubyitonderamo ababishoboye. Nta hano twe icyo duhagarariye ntabwo ari ukugira ngo dushore abantu mu makuba, ariko bakamenya yuko bagomba kwitegura umunsi wose igihe cyose wagerera. Bakaba biteguye yuko baba nk'abaturage b'ibindi bihugu nabo bakazakora ikintu cyatuma bibohoza iriya ngoyi yashyizweho na kariya gatsiko. Ikindi kintu cy'ingenzi mu makuru atugeraho tugomba kuvuga kandi tukageza ku Banyarwanda bose tukabigeza no mu nshuti z'Abanyarwanda, ni uko muri iki gihe cy'amatora kariya gatsiko nk'uko karangwa n'amaraso kamenyereye kunywa amaraso y'abantu, hari amakuru agenda tugeraho ko kashobora gutegura ahantu hamwe na hamwe bakagenda mbese biyoberanyije bitwikiriye imyambaro itari yabo bakica abantu, nyuma yaho bakazajya kuvuga nk'uko basanzwe bavuga ngo ni opposition yabikoze. Banyarwanda, Banyarwandakazi, aya makuru turayafite. Agatsiko kazi yuko natwe tuyafite ayo makuru yuko gashobora gutegura ibitero kakajya mu bice bimwe na bimwe by'aho kateguriye iryo kinamico ry'ingirwamatora, kuko nk'uko kagiye kabigenza muri za 90
kagakora iterabwoba ryo guturitsa ahantu n'abantu bakaba bahasiga ubuzima. Nimugire rero ngo nditwababuriye mu bimenye urwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda, ayo makuru turayafite, muzitonde mwakagira imana mwe nubwo bafata ku ngufu, ariko ntabwo mwabura kwigengesera aho muzaba muhari muri hose. Muri make numva ari byo naba mvuze, kuko nk'uko twabivuze tugitangira turi benshi, bagenzi banjye turi kumwe bashobora kunyunganira kuri iyo ngingo. Arakoze cyane koordinateri ku bisobanuro amaze gutanga. Ndagira ngo twerekeze kwa Boneri, yashyize ikiganiro yashyize ikiganza hejuru, araza gukurikirwa na Claude. Boneri, nimba uri hafi wabaza ikibazo. Ariko Ngarama we, kuri iyo topic, niba hari undi muntu wo muri RBB ufite igitekerezo yakongeraho, wenda mbere yuko tubaza ibindi bibazo yawe, mu kanya ashobora kuba wenda afite icyo ntacyo, kuko ubaha abanyamakuru ijambo bakabaza ibindi bibazo. Nzehe ndungutse, hari icyo wifuza kuvuga ku by'amatora? Ni magambo make rwose. Ugomba kuba ari muri mute wenda. Mu by'ukuri ntacyo ijambo niba bibari ibyo umuhuzabikorwa wa RBB yavuze birahagije. Yumva atari ngombwa gufata ikindi gihe kirenzeho. Yakoze. By'amatora wenda ku by'amatora nakongeraho akantu gato ariko gakomeye, ni uriya mujinya n'ikintu cy'icyuba, urwango bijyanye n'ibitutsi Perezida Kagame akomeje gutuka Abanyarwanda, cyane cyane abatinye ne ko bashobora no kwiyamamaza cyangwa ko akeka ko bashobora kuzamusimbura. Ntitugaruke cyane kuri icyo, kuko Abanyarwanda bose bagize icyo bivugaho, ariko ibitutsi umuntu witwa Perezida wa Repubulika ajya gutuka umubyeyi nka Victoire Ingabire biri ubwabyo byerekana ko iyo umuntu ageze hariya aba afite icumu, ashaka gutera umuntu icumu. Ni uko igihe wenda kitaragera, ariko nta rukundo rurimo rw'Abanyarwanda. Umuntu uyobora igihugu yagombye gukunda Abanyarwanda bose. Victoire ntacyo yari yamutwaye, ndetse ko avugisha ukuri nabyo ndagira ngo uvuge ko RBB yabigaye cyane kandi izakomeza kubigaya. Victoire ni umunyarwandakazi w'ishema, umunyarwandakazi w'intwari, yakoze ibintu byinshi, nta gukoresha imbunda, nta gukoresha amacumu. Perezida Kagame rero niyitonde, areke gutuka mushiki wacu, areke gutuka ababyeyi bafite abana bafite ndetse n'abuzukuru, atagize icyo amutwara, bigaragaza ubwoba budafite ishingiro. Ubu noneho abanyamakuru babaza ku zindi ngingo. Ariko nari nashyize ikiganza hejuru. Bo ntabwo ari ijambo rirerire, murakoze. Dukunda kwibaza ibintu byinshi bitari ngombwa. Igihugu kitemera Repubulika, kitagira demokarasi, uvuga ko kiryamo amatora gite? Icya kabiri, twese uko turimo kuganirira aha, turibuka ijambo ryivugiye rimuva mu kanwa agira ati nzavaho nese, binyuze mu yihe nzira se, mu matora se, mu ntambara se, ryari? Ibyo ngibyo ntabwo ryigeze rihinduka. Igikurikiyeho harimo n'ikintu cyo kugundira ubutegetsi. Nimuzajye mu mateka y'u Rwanda usasanga afite ababikomora. Hari uri sekuru wa sekuru, yabyaye abahungu bagera ku 15 n'abakobwa 8. Umwe muri bo witwa Kabare yaravuze ati
akaboko kafashe ingoma kayirekura bagatemye. Rero iyo tuzi neza ko ariya mu Rwanda ari ingoma ya cyami yagarutse, ndavuga cyami kuko iyo hatari Repubulika igihugu ari cy'umuntu umwe, imitungo ari y'umuntu umwe, ari ufite ijambo wenyine mu gihugu, ntabwo wabirengaho ngo uvuge ko ari demokarasi. Iyo ngarutse kuri icyo kintu cy'icyoba kandi ukomojeho, ni gute umuntu w'umusaza atinya kwiyamamazanya n'abuzukuru be, aba Rwigara bariya, wa mukobwa wa Rwigara, ugafata umuntu w'umujene nka Barafinda yakugera imbere ukumva utitira umaranye igihugu imyaka 30. Umukecuru witwa Ngabire niba adashobora kuba perezida wa Repubulika, aho kugira ngo ujye hariya umutuke wamwanikira aho ngaho mu matora ukamwereka ko yibeshya. Ibyo rero ntabwo nabitindaho. Twavuze ibijyanye na FPR no kuhindura itegeko nshinga, ntabwo twazamuye hano no kuvuga amateka. Ibyo tubisanga kuva kuri ba nyirakuruza bizwaga ba nyiramavugo, nyiramongi wanze kunywa, nyina wa Rwogera yatanze. Tubisanga kuri Nyiramibambwe, Nyirayuhi wanze kunywa, umuhungu we yatanze. Abo bose ni ba nyirakuruza na ba nyirasenge wasa. Tubisanga kuri Adegonda Kankaze wanze kunywa, Rudahigwa yatanze, binyuranye n'itegeko nshinga ryariho ryitwa code ezoterike. Ibyo rero byo gusibasiba tegeko nshinga cyangwa tubahiriza amandi mategeko ntabwo ari bishya kuri we. Ubwo rero icyo mbona twakora ni ugutegereza, kuko Abanyarwanda bonyine murabizi babwiriwe n'ubugugwe, utagiye gutora nyine agomba kwigura. Muze gukurikira ni nk'ikimenyetso kigaragaza ko kera bajyaga batubwira ngo uyu mwami yabyinnye bye biba byarangiye. Kandi ubwo Kinani niba mubyibuka yarivuze ngo ni Kinani cyananiye abagome n'abagambanyi, ntabwo cyaraye. Nabonye nawe yaragiye mu mudiho nze no gushyira kubisubiramo, aho bamubyina ko u Rwanda yarugaruje umuheto akabyemera. Se wabyina iyo mbyino mukajya kuvuga demokarasi? Reka no kubatwarira umwanya w'ubusa, ariko sinzi niba ari n'ikinamico. Ubwoba bwo wenda bwahaboneka ukwiye kugaragariza amahanga yavuye cyangwa ukagera mu Mutara ukagira cyo warayije rubakubita babuzunguza ariya mabendera mu mafaranga babakamuye muvuga ngo nay'umugeni, amahanga bavuga ngo igihugu kiramukunze, ariko niwe wenyine uzi ko ibyo avuga ari byo. Murakoze, reka ni uko batwarira umwanya w'ubusa. Urakoze cyane Rwanda Francois Utabaruka. Nagira ngo mpe ijambo abandi banyamakuru niba hari ibibazo bafite babibaze, duteye imbere tugana umusozo w'ikiganiro. Numva ihuriro nari nasabye ijambo, akaboko kanjye menya katagaragara mu ibara ry'umuhondo. Icyo bituma ndi guhaye. Murakoze cyane ambasaderi, murakoze. Nshimye cyane ibyo Muzehe Mutabaruka François Xavier avuze, kuko nari mfite ikibazo oturu y'ibyo bintu numvise binashobotse. Tuzavugana na Jean Bosco Ngarama turebe ukuntu uyu musaza twamugarura akabwira abantu biriya bintu bigenda bikagera ku rucuncu no hirya yabo. Ibyo rero mwavuze ku byerekeranye n'amatora igihe ku giti cyanjye ndi satisfait, ahubwo nashaka kugaruka munyemereye ku rwego rw'abubatsi bitemera ihuje Abanyarwanda, cyane cyane muri iki gihe u Rwanda rutera akajagari nk'uko n'abategetsi b'u Rwanda babyivugira n'akabarebe yarabivuze. Ariko muri iki gihe amahoro ataboneka mu karere kubera u Rwanda, muri iki gihe diplomasi mu mpembe enye z'u Rwanda bigaragara ko ntayo ntayihari, nagiraga nti ise ko RBB ari urwego rw'abubatsi ritemera ihuza Abanyarwanda, ariko kandi umuturanyi iyo nta mahoro afite
nawe bikaba bitoroshye kugira ngo ube wagira amahoro hari ukuntu urwego ruduhuza twebwe mu mashyaka turimo twebwe muri za société civile turimo rwaba rufite imikoranire na za société civile amashyaka se iyo hanze y'imbibi z'u Rwanda ku buryo wenda twagirana ibiganiro tukaba twagarura amahoro mu buryo burenze imipaka y'u Rwanda icyo kibazo ntabwo mfite umuntu particulier ndi bukibaze ariko ndumva dufite coordinateur wa RBB dufite ubuvugizi wa RBB ndetse na n'abasaza b'inararibonye bari mahangaha ikibazo cyanjye cyari cyo cyo murakoze hari bonere akite ko twamwibagiwe ariko nge ntabwo ndi kubona bonere n'icyo kibazo rega abandi bazamura ikiganza ndabibona ariko bonere ntabwo na bonere ruhawe ijambo wabaza niba unyumva yohereje message mu kanya muri chat bona uramubona ngara boneri ntabwo agaragara ashobora kuba atariho oya yanditse message avuga ati mwanyibagiwe no hari ho quelque part kamen muranyumva turakubona urete ko tutakubona ariko turakumva ah okay rekaze mu ya kanishyire ku karubanda nta kibazo nangira uvuge niyo utabugaragara ntacyo turakuze ah okay murakoze cyane ndabashimiye nari mbuze ngo muranyibagiwe nuko ingarama yari yarimpaye nari ntegereje ariko nta kibazo gisa nagiraga ngo rero mbaze utubazo tubiri nubwo mwadukomojeho muri kino gihe cy'amatora Paul Kagame yiyerekanye nk'umuntu udasanzwe ku buryo twagiye tubona ko yafashe abantu bose bari ku butegetsi yasimbuye abagira ibifumbafu arabatuka by'intanga marara aho hantu umuntu akibaza ati nka RBB irebera abanyarwanda muri rusange ibyo bintu mwabyakiriye mute cyangwa se reaction mushobora kubikoraho n'imezi ite ikibazo cya kabiri nuko mu matora yabaye nako mukwiyamamaza n'ubundi numvise Kagame yarashyize imbaraga cyane mu bintu bijyanye no kugaba ahageze hose akavuga ko azagaba ko yagabiye abantu nkaho ijambo guha cyangwa se gutanga ritagikoreshwa ese ibyo byo twabisanisha nuko abantu bavuga bati koko ni ubwami buriho akabazo ka gatatu ndashaka kugira ngo numve mu by'ukuri RBB uruhari ifite ikitekereza kugira ngo ubutegetsi buriho abantu benshi bemeza ko bukandamije abanyarwanda buveho nizihe ngamba ufite muri kino gihe murakoze cyane murakoze bonere ikibazo cya mbere ni ibyerekeranye no kugaba ndakeka hari aricyo bonere yahereyeho avuga ati nibyo koko amagambo asigaye akoresha n'icyami kerega kugaba si bibi kuko umubyeyi agabira umwana we kera byabagaho abari batunze abari bafite amasambu manini kugaba ni ijambo ryiza ry'ikinyarwanda ariko Kagame yarikoresheje koko wagira ngo yabaye imana kuri hagaba imana iryo zina ribaho kuko imana niyo itunze byose uwo rero yigize nk'imana y'abanyarwanda reka mbabwire hari umuntu umaze kohereza mesaje yitwa ngo aya ni amahano aya n'undi witwa ngo mitizo ngo ariko ntimukagereranye ibidasa kinani wanyu
usibye kudeta hari ikindi kiza yakoze ariko Kagame yahagaritse genocide ateza imbere u Rwanda ahindura ibintu byinshi aha u Rwanda ingufu zirenze benshi ahangaha wenda abaturetse dushobora kuza kugisubiza kuko nacyo ni ikibazo kibajijwe n'umuntu ukurikiye iyi conference de presse ariko ibyerekeye kugaba rero Kagame u Rwanda nubwo yarugize urwe agabira uwo ashatse aho ngaho niho twavuga ko wenda yifata nk'umwami ariko rero burya nzabisubiramo umwami namenye Rudahigwa na mbere ye ntabwo bicaga rubanda rugufi ntabwo bicaga rubanda keretse kubicira abatware cyangwa kubicira abari babahatse kugira ngo bigarurire nyine abo banyarwanda kuko abaturage bari nk'abakozi b'umwami hari abahinzi be akamukorera ibyo akase byose ntabwo rero yabaga afite objectif yo kubarimbura naho Kagame yica rubanda gusa yarangiza akabisisibiranya nabo yiciye bakamukomera amashyi nabo yiciye bakamukomera amashyi niho wenda ntaniye cyane n'abami abami bicaga abatware ndetse bakabambika yaba bavuga ngo bambika akaringa ntabwo bambika akaringa za miliyoni z'ibishahu abantu bakeya babaga barwanyije umwami cyangwa bigometse Kagame rero yishe za miliyoni mu Rwanda no mu mahanga ntawagaruka ku mateka kuko ni ibintu bimaze kugaragara si twe twanditse Rwanda Classified hari abitwa ba Forbidden Stories nibo bicaye barabyandukura hari ibitabo byinshi byanditswe buriya nubwo Perezida Kagame yigiza nkana ibyo ukora afite ubwoba kuko azi neza ko umunsi yanyereye gato akava ku butegetsi azaho azaba ari icyo gituma ubona asigaye yiyenza kuri bose intambara zo muri Congo ntawe azigarukaho ariko biriya ni ibintu bikorwa n'ikihebe Kagame umuntu w'umugome bita abanyarwanda ariko akambuka n'imisozi akambuka imigezi akajya kwica abanyekongo agashaka kujya kwica abarundi noneho igihe cyagera ndetse nabe hafi abo batangiranye ishyaka abo batangiranye intambara bita ko ariyo kubohoza u Rwanda nyamara ariyo kuruha ugasanga nabo yabadutsemo abica hari benshi tuzi yasanze mu mahanga arabicwe ntawe akwirwa atanga urutonde rwabo ibyo rero Bono yaravuze nibyo kuko na Francois yabigarutseho ariko umuntu yavuga se ko intwaro dufite iya mbere kandi mubabaza babaza Kagame kurusha n'amasasu bamwe bavuga ko bafite akavuga ati bandashe bamaze kandi nta wigeze namuteribuye ariko intwaro y'ukuri ndababwiye niyo ya mbere Kagame atinya nicyo gituma ibihugu bitangiye kumusaba kuva muri Congo twavuga ko ubu ngubu ubigi bumeranye nabi na Kagame nubwo hari abavuga ngo ni ikinamico ariko nta kinamico rigera hariya kuko muri Loni Kagame amerewe nabi cyane hano mu miryango y'i Burayi amerewe nabi cyane hasigaye bake bakimushyikiye mwabonye Ubwongereza Ubwongereza bwabaye burekura nubwo muri za leta siko bigenda ariko buriya kwambura umuntu umushinga nk'uriya yari yarubakiyeho amizero ye ku giti cye n'ay'agatsiko ke bakamwambura umushinga rero ni nko kumwica tubimenye ntabwo bihagije kugira ngo tuvuge ngo Kagame yaguye ariko ukuri ukuri icyo kintu cya mbere kizatuma Kagame ava noneho abafite ubushobozi bwo kumukuraho ubundi buryo bwose bushoboka ntabwo twababuza kandi twabashyigikiye ariko twebwe RMB ngeze uyu munsi n'umuryango udakoresha intwaro yacu ya mbere ni ukuri kandi biragaragara murenze ukuntu natwe iriya nguma y'i Kigali twibasira nk'uko yibasira Victoire Ingabire ntabwo yarashe nuko mvuga amagambo akavuga ati mu Rwanda nta space politique ihari
moderateur wacu yavuze ati ntabwo wavuga cyangwa ni Evariste ni umusoruzi ati ahantu hatari espace politique se amatora kuvuga ngo amatora abantu badafite uburenganzira bwo gukora politike ayo matora amaze iki icyo bituma rimwe na rimwe nubwo reka buri muntu akagerageza uko ashoboye ariko abagerageje kujya kwiyamamaza mu Rwanda nsanga harimo courage ikomeye cyane ababigerageje bari mu mahanga bari bafite igitekerezo kirimo ubugabo bwinshi n'ubushobozi wenda bafite ubushake ariko twari tubizi rugikurika ko bidashoboka ntabwo umuntu ashobora kujya kwiyamamaza mu Rwanda muri 2024 wagiye kwiyamamaza kuzapiganwa na Kagame mu matora ibyo ntibishoboka ariko abagerageje baragerageje kandi wenda bifite icyo byamaze reka dutere imbere ariko ndabona wenda koordinateur asa n'uryaryatwa niba afite iminota ndabona igihe yihaye kiri gusa nikirangira ariko niba hari ibyo ashaka kongeraho yabyongeraho n'undi wese utari umunyamakuru yabyongeraho bonoheri ibibazo babajije sinzi niba bisubije byose ariko niba nta bisubije kandi ubona ari ibintu bishobora kubonera igisubizo watubwira tugakomeza kubivugaho hariya hari ikibazo yabajije hari n'ikibazo Kayitare yabajije kugira ngo dusoze tubanze dusubize ibibazo byose Bonheur yabajije hari ikibazo yabajije cyo gutukana aho nanone Kagame yabanje gusasira ibyo aherutse gukora ejo bundi murumva yuko mu bintu ibyo byose ni bya bindi bigaragaza yuko ari ya kinamico kuko umuntu wiyita ko ari umukuru w'igihugu mu by'ukuri abantu bamwe hari ahantu bibeshya bagira ngo yatutse abaperezida bamubanjirije gusa ahubwo yatutse n'abandi yatutse yatutse n'igisekuru cye cyose kuko turabizi aho akomoka nta munyarwanda utahazi nuko kuko yaravuze ati abategetse u Rwanda mbere yanjye aba ndoko ikibazo ngo abanyarwanda bagire arahita avuga ati ni bipumbafu nuko uvuga ko abaje mbere ya 94 bose uka aba arabategetse mu gihe cya Repubulika kuko u Rwanda ntabwo rwavutse muri 94 ni rwavutse muri 92 gusa icyahindutse ni ubutegetsi tuzi ko hari ingoma ya cyami abami rero ba sekuru na sekuruza nabo yarabatutse none se mwakagira imana mwe angaha twarenzaho iki niba mu mateka y'u Rwanda kwaragize uwo muntu nkurya mwami wundi wigeze kubaho w'umusazi none twabigira gute ni ukuvuga yuko nyine ni umuco we ahangaha numva nta kintu umuntu yavugaho ni ukubyamagana ni ukumenya yuko niba asuzugura n'ababyeyi be mu by'ukuri ababyeyi be aba mu gisekuru cye nacyo akagituka nubwo hano yashatse kumvikanisha yuko ari abategetsi ba Repubulika yashatse kuvuga ariko njye siko nabibonye nuko yavuze abamubanjirije bose ibi ngibi rero ni ibintu twebwe twamagana ni ibintu bidahuye n'umuco nyarwanda kuko no kuza hariya akibasira umudamu umwe ni ikimenyetso kigaragara kinagaragaza bya bindi abantu bavuze yuko ngo burya ngo hari igihe ngo agiraho ngo akajya gukubita n'umudamu we ubwo nyine iyo ututse umudamu uhagarariye abantu uvugira abantu biba bigaragaza n'uko iwe mu rugo yitwara n'uko yitwara mu bantu mbese yisanzuraho abantu bari iruhande aho ngaho rero ni ibintu bitari mu muco nyarwanda rwose twebwe twamagana ku bijyanye n'ikibazo Kayitare yavuze
numva nabikomojeho mvuga yuko urwego RBB rugizwe n'imiryango ya société civile rugizwe n'amashyaka ya politique kandi abantu barimo abenshi bari hanze ni impunzi ni ukuvuga rero ko mu byo dukora byose icya mbere dukora ni ukureba ubuzima bw'abo bantu ni ukureba n'abakorana n'imiryango ikorana nabo yaba imiryango mpuzamahanga yaba imiryango yo mu karere kandi nk'uko tubizi imiryango aho iva ikagera ya société civile yaba ari imiryango lokale cyangwa se imiryango mpuzamahanga icyo yimirije imbere ni ukugira ngo amahoro agaruke natwe rero mu byo dukora dukora ibyo dushoboye kugira ngo duhamagarire abantu duhamagarire ababishoboye bose yuko ayo mahoro yagaruka iki kibazo mu by'ukuri hari aho kijyaniye n'ikibazo Mboneri yabajije hariya avuga ngo uruhare rwa RBB n'ingamba ntabwo ushobora kugarura amahoro ntabwo ushobora kugarura demokarasi mu Rwanda utavuze ukuri utavuze ibi amabi ya kare agatsiko gakora kuko ikintu cya mbere ari abanyarwanda bagomba kurwanya ni icyo kintu cy'ikinyoma nyine kuko nk'uko tubizi ibintu FPR igenderaho igendera ku binyoma ku iterabwoba ku kwica ku bintu bijyanye no kwica umuco no gutatanya imiryango n'abantu ibyo ngibyo rero twe tukaba twarasanze yuko ibinyoma ikoresha tugomba kubirwanya tugomba gusobanurira abatabizi kuko burya ibyo nibyo biri mu bintu FPR itinya cyane muri make numva kugira ngo ibyo byose tubigereho tugomba gukorana n'imiryango n'amashyaka ayo ari yo yose agamije ashobora kudufasha kugira ngo izo ntego tuzigereho akaba ari icyo kintu nashakaga kongera kuri ibyo ambasaderi yari amaze kuvuga murakoze yemve yabari hafi se urakoze cyane nagira ngo menye niba hari abandi bafite ibibazo cyangwa abandi babifuza kugira icyo bakongera ku byo tumaze gusubiza ibibazo byabajijwe nanjye nashaka kugira ikindi nabaza twakumuje mu gutukana kwa Paul Kagame yibasira uriya mudamu Ingabire n'abandi bose bari muri opozisiyo muri rusange yongeye n'ubundi kugaragara yibasira Ingabire ahubwo ndibaza ngo RBB irateganya gukora iki ko noneho yasohoye indi statement nanone aho yavuze ngo Ingabire ngo azarangiza nabi ngo hari ibihugu birimo kumufasha ngo ndetse n'abo bandi bose bari mu Bufaransa byumvikana ko byanze bikunze ari wo wavuga bwana ambasaderi Jean Marie Vianney natwe twese ngo ingaruka ngo bo baryame basinzire ngo ingaruka z'ibyo dukora ngo zirahari ibirumvikana ko ni muri bwa bwicanyi bwo guhiga abantu bose muri opposition ariko yongeye gusubiramo ngo harya ngo Ingabire ngo si wa wundi ngo twababariye ngo akaba arimo kwitura ari ibyo arimo kwitura abanyarwanda ngo azarangira nabi ibi bigaragara ko harimo na gahunda zo kumugirira nabi ahangaha birantera kwibaza ngo RBB yaba iteganya iki mu rwego rwo kugumya ku expose cyangwa gushyira ku karubanda iyi migambi mibi y'uyu mugabo Paul Kagame bigaragara ko sinzi ikirimo kumwotsa turabizi neza ko muri opozisiyo nta kindi tumusaba uretse ko twamusabye ibiganiro ngo ahuze abanyarwanda kuri table imwe baganire uburyo igihugu cyayoborwa ariko umugabo akaba yabwiye urubyiruko hariya twabonye ati abo bose barimo kugenda bakorana n'ibihugu byo hanze kugira ngo bagumye kutuvuga nabi ati ingaruka zabyo zirahari turimo turabitegura ati Ingabire we azarangira nabi ibi byose byerekana ko ari rya terabwoba byo kugumya gushaka gutera abantu ubwoba ngo baceceke murakoze
François mutuye mungu ibyo uvuga ni ukuri kandi bimaze iminsi mu byukuri nicyo gituma nababwiye nti intwaro ikomeye dufite n'abandi bose baharanira demokarasi baharanira impinduka mu gihugu cyacu intwaro yacu ya mbere ni ukuvuga ukuri Kagame akamenyekana nicyo kintu cya mbere atinya nicyo cya mbere yanga ibimusaza muri iyi minsi nta kindi niriya petition ya lantos nouvelle lantos yasohoye petition yo gusinywa n'abantu benshi ikintu nka kiriya rero kimwibutsa ukuntu bamufashe akaboko bati sinya Paul Rusesabagina asubire muri Amerika kandi yari yavuze ngo bizakurwa nande se yarabikoze ageze ati naramusinyishije ngo ntazongera gukora politiki ingabire Kagame abishaka atabishaka azakora politiki niwo mwuga we azavuga ukuri kandi tuzamushyigikira kuko aho ari nubwo natwe dufite inshingano zacu dufite objectifs politiki zacu ariko we ari mu Rwanda kandi biragaragara ko uriya mugabo wahungabanye kuri iyo mu bimuhungabanya harimo n'ukuri kuvugwa na Victoire Ingabire wabonye ukuntu nako abanyarwanda bose bakurikira babonye ukuntu Victoire Ingabire ndagira ngo ahangaha wenda nkosore François wavuze ngo ni umukecuru ntabwo Victoire Ingabire ari umukecuru afite imyaka 56 aracyari muto cyane Kagame afite 67 cyangwa 8 ntabwo na Victoire ari umukecuru kandi si akagore si agakobwa ngo gato yaje kuvuga ngo Victoire ngo ni akagore gato bifite ikindi bihe ntabwo Victoire tuzamurekura ashobora gukora icyo ashatse Kagame ashobora gukora icyo ashatse akamuhemukira ashobora gukora byose ntawifuza ko irreparable ndashaka kuvuga kumwica kandi yavuze kenshi ko Victoire azarangira yicwe mu by'ukuri icyo twakora rero twembi na RMB n'abantu bose bakunda ukuri bakunda ubutabera mu gihugu cyacu abifuza impinduka abifuza ko abanyarwanda bagira amahoro icyo twakora ni ukubandanya nk'uko abarundi babivuga ibyo Victoire Ingabire yavuze ibyo n'abandi bose Kagame ari guhigira bavuze cyangwa bakora tukabishyigikira tukamushyiraho igitutu ndetse kirenze icyo afite muri iki gihe Kagame afite igitutu gikomeye shanse dufite ni uko n'abanyamahanga bamuhagurukiye ari benshi baba abanyamakuru hari abanyamakuru mbere bamuramyaga ariko batangiye kujya bavuga bati wa muntu uri kabutindi asigaye bariya nka za Jeune Afrique aha amafaranga buri kwezi bariya bajya kumuha za interview mu Rwanda buri kwezi cyangwa bagakora za editorial zimusingiza ariko rero muri iki gihe Kagame abantu bamushyigikiye ku buryo bugaragara wababarira ku ntoki hano ni mu Bufaransa naho kuko urumva yavuze ngo na bariya bo mu Bufaransa burya hari ibintu biri guhinduka n'abanyapolitike bamushyigikiye cyangwa bari bamushyigikiye nabo batangiye kujya bahindura imvugo n'uriya bita ngo ni umuhigi uriya bavuze ngo ni uwo guhiga abajenosideri nawe asigaye yihisha n'abantu yari yarabuze n'umuryango we abaregwa ngo ni abajenosideri ibirego akagenda buhoro buhoro akagenda birutira ikibazo ni uko hari benshi babeshyewe bakaba baborera muri prison Kagame rero nabyo biramurya cyane kubona abantu yari yaragize abagaragu bisa ari ingaruzwa muheto yagaruye u Rwanda ariko ni ingaruzwa muheto abanyarwanda bose yashatse kuragira ingaruzwa muheto abagira amagambo akoresha ntabwo nayasubiramo kuko ni ibintu bidakwiye gusubirwamo icyo twakora ni ugufatanya n'abandi tugafata za initiative tugafatanya n'abandi kugira ngo dukore kampanye yo kugaragaza ko Kagame ari amatora ari fake kugaragaza ko niba afungwe atari legitime kuko ibyo tutavuze kugeza uyu munsi tukabivuga tumubeshyera kuko kubeshyera Kagame biragoye
ibyinshi yakoze bibi urengejeho waba wakabije ibyo yakoze birahagije kugira ngo tumuvuge ukwa tuvuge ibigwice tuvuge nature ye nature tutagombye kubeshya cyangwa gukabya ntawabivuga mu nama rusange nk'iyi ngo tuzakora iki ku wa mbere ku wa kabiri dukora iki ariko abanyarwanda badukurikiye babyumve bamenye ko twifatanyije n'izindi mpunzi twifatanyije n'abanyarwanda bari mu rwanda bakomeje guhonyorwa bakomeje kwicwa bakomeze kuzimizwa ko tugomba gukoresha intwaro y'ukuri kagame tukamwambika ubusa kuko n'ubundi niwe wiyambitse ubusa nabandeki aho n'abandi bafite icyo bashaka kuvuga bakabivuga ariko za gahunda bashyira mu ruhame nari natse ijambo yego murakoze cyane icyo nageraga ngo mvuge ndumva ndi kuvuge ku tuntu tubiri dusa n'ibibazo ikintu cya mbere nshaka kuvugaho nuzuza bagenzi banjye ni ibintu bishya ubona ko byagaragaye bitari bisanzwe muri gahunda zijyanye no kwiyamamaza haba mu Rwanda ndetse n'ahandi tuzi amatora yagiye aba ni ukubona abantu bavuga ko bagiye kwamamaza umukandida bagera kuri ku kibuga bazahuriraho saa munani z'ijoro ubushize nabonye muri Ngororero umunyamakuru ari kumwe n'abaturage ari kubaza bari mu mbeho iteye ubwoba muzi imbeho iba muri kari agace ko mu majyaruguru saa munani z'ijoro abaturage abahetse abana bagize gute mu by'ukuri icyo ni ikintu twabonye bwa mbere muri kino gihe kandi akaba ari ikintu mbona njyewe kibangamiye uburenganzira bw'umuturage ko kuba umuntu yarageze muri stade saa munani z'ijoro ari kubyina ni ukuvuga yuko yavuye mu rugo iwe saa mbiri saa tatu bitewe n'akarere uko gateye n'ingendo bagiye bakora iki ni ikintu rero tutari dusanzwe tumenyereye saa munani utegereje umuntu uri buze kuza saa tanu z'amanywa saa saba utararya umwana mu mugongo n'imbeho ikindi ni abantu bapfuye abo bantu bapfuye ndavuga baguye muri stade babiri uwo munsi njye bari bambwiye bane nubwo berekanye abantu babiri hakaba abandi bane bapfuye muri Butare nabwo bose abo bantu bapfuye bambaye imyenda ingofero imipira n'ibirango bya FPR Inkotanyi aba bantu rero sinzi niba FPR izabandika mu ntwari z'igihugu cyangwa se nimba aba bantu izabafasha gukurikira izafasha imiryango yabo kugira ngo bashobore gukurikirana abasigaye ni ibibazo bikomeye imiryango kuko abapfuye n'abanyarwanda ntabwo ari aba FPR daboro n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi aba bantu rero imiryango yabo ikwiye ubutabera bakwiye ubuvugizi kugira ngo karaga hato ko gutwara abantu ku ngufu kugeza n'abantu babuze ubuzima ngo bagiye kwamamaza umuntu usanga mu by'ukuri bibangamiye uburenganzira bwa muntu ikindi kintu cyagaragayemo ni ikibazo kijyanye n'ikinyoma gikabije aho Perezida Kagame yagiye hose nagiye nkurikirana yaba ibiganiro yaba ijambo bamuhaga kuko yagiye afata ijambo riri hagati y'iminota 15 na 20 aho yanyuze hose hagaragaye ibintu by'ikinyoma gikabije nakurikiye uburyo nabonye aho hose bahereza umuntu umwe ijambo nibura mbere y'uko perezida avuga uwo muntu akavuga uburyo yiteje imbere byose yarangiza ati mbikesha Paul Kagame nabonye nk'icyangugu wavuze ku by'amakawa n'ibindi bishobora n'ibindi arangiza ati mbikesha Paul Kagame Nyamasheke naramubonye ngo wenda guhinga ngo gukora n'inganda z'amatomati na ati mbikesha Paul Kagame n'ahandi izo zindi ngero zifatika none rero ikintu gikomeye nageraga ngo n'abanyarwanda bajye bareba kandi bahereza agaciro tuye tuvuga ibintu rwose bifatika ambasaderi yavuze mu kanya ati Kagame umubeshyeye waba ukoze ikosa rikomeye kuko ibyo yakoze bigaragara birahari reka mabwire abavandimwe nk'ariya muri Rusizi yaje kwiyamamaza umugore wahoze ari ministre wabaye n'umudepite muri East African Community no mu depute mu Nteko y'u Rwanda yaravuze ngo abaturage b'icyangugu mu Bugarama bari bafite ibibazo ngo by'umuceri by'imirima y'imiceri ngo byarakemuwe ngo ndetse ikimenyimenyi ngo yari yayiziye we ubwe muri Rusizi ngo intumwa yaje ngo yahavuye ngo ikemuye ibyo bibazo ngo abaturage ngo basubizwe imirima yabo ngo barahinga imiceri ngo bari no kuinvestisa mu nganda abantu bose bakoma amashyi na perezida hari uwo munsi naraye mpamagaye iwacu ni ibibazo ikibazo cy'iyo mirima y'ibishanga bambuwe abaturage nakigiyemo nge norejwe n'akarere kiba mu Rwanda guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri kugeza mva mu Rwanda icyo kibazo bagezeho babyamurwa burundu n'inganda barasenya basenya inganda 36 hariya z'abaturage barahomba bo bazana zimwe za FPR nizo baje kuwashinga
imirima barayibambura bayiha abantu ariko uwo mugore witwa Nyirahabimana Valeria uwo mugore waza mu mahumure nawe yaravuze ngo abaturage bameze neza barahinga umuceri bararyohewe ngo ikibazo perezida yagikemuye ku izina ry'Imana wo mu ijuru kuvuga ni hano ni iwacu nahise mpamagara iwacu abantu batandukanye nta na kimwe abantu bakoma amashyi na perezida arahaguruka ngo yaje kwiyamamaza barahaguruka baragenda ubwo butegetsi ubwo butegetsi ni butegetsi kibujya kubeshya ubutegetsi bujya imbere y'abaturage ari nka kuba shima ari nko kubatera inkota abaturage bari baratanze amafaranga barasabye amabanki bagura imirima n'imirima barayambura bakamubwira ngo ntibamubonye kuri liste bakayihereza abantu babo bazanye bafite uburyo babikoze bagiye bazana abantu ngo nturi kuri liste umurima ntuzi umuntu uhinga ntuzi n'abantu bo muri FPR babifashe igishanga kiva hara ku Rusizi kugera ijya Kabuye umugabo ufite imirima 50 akabura umurima n'umwe cyangwa naho bawumuhaye akabwira ngo wisanze kuri liste ahandi uyishanga n'icya leta kandi warasabye banki bamwe bateje icyamunara abo basenyeye inganda bagiye guteza ibyamunara kubera nta bushobozi bwo kwishyura amabanki kuko bari bacunze ko bazatonora imiceri abandi bari barahavukiye ari gakondo bashyiramo amazi abo bose barambuwe umugore ageze imbere ya perezida ngo perezida arabikemuye bavandimwe nagiye mabwire ngo ikintu cy'inyoma kiri muri FPR kirakabije cyo kubwira abaturage narahamagaye baravuga ati twatashye twumiwe nabi wacu ahandi yanyuze bakabwira abaturage nkazamuhanga iwaba hanavuka batamazi abaturage bose nta uvoma muri metero zirenze 500 wiwe ariko bavandimwe ejo nahoze nkora ibiganiro shyiraho ama video abantu bavuga ko bamaze imyaka 30 bavoma mu mirenge ya za Gatori yegere kuri Tanzania ku biyaga kuri biriya biyaga n'indi mirenge za Kayonza n'ahandi abantu bamaze imyaka 30 bavoma amazi yo kumugezi ari nabavugaga ije ati inzoka zizatumara dore abana banitumaho n'abandi bantu hano ku misozi aho maze turavoma tugira gute ariko iyo bageze muri kwa kubya kwiyamamaza aravuga ngo abaturage babayeho neza nta muturage utaka abaturage bagakoma amashyi perezida Kagame akagenda ibyo yiyamamaza rero nge mba nibaza nti gishingiye kuki ikinyoma abantu bakigize umwuga ukagishyira n'umuntu uri kuribwa umuntu waje n'inzara umuntu warapfushije n'uwaguwe nkaho ngaho yambaye iyo myenda ukumva uko ngo ubeneje uratashye ikindi cyagaragaye nuko perezida Kagame kugira ngo yiyamamaze muri uwo mwanya bamuhereza mu kwiyamamaza twe tumenyereye ko ugenda ukabwira abantu ibikabwira ibyo wari wabakoreye ukavuga ibitararangiye n'uburyo uteganya kubirangiza ukababwira n'ibyo uteganya kubakorera waraza akababwira ngo nabahaye inka nimutantura muzahura n'ingorane ngo umuntu ngo wabagabiye ngo nubemerera ngo inka ngo ugukomeye ninde ngo ngiye mu mpere Kagame yigeze ahereza inka Kagame aza kwinjira mu Rwanda ava muri Uganda ko amafoto ye tuyazi ko twamubonye Kagame yari afite amafaranga angahe ko ari nabavuga ko bagiye bamugurira n'isahani yo mu nzu ku buryo abo bose yagiye bakubita n'agafuni ariko ngo niwe wahaye amafaranga ngo niwe watanze inka inka zitanze zikuye hagira urwuriye yari guha inka abanyarwanda bose reka wenda icyo nacyo nashaka kukivugaho nuko ntabwo perezida umukandida agomba kuza kwiyamamaza yitwaje ibyo leta yakoze wabikoze ukiri muri fonction ni leta ntabwo ari wowe icyo ni ikintu rero nacyo nagaye kibi cyo gukangisha abaturage ngo nabaye ingani nko kuvuga ati ni utantura nzazibaka cyangwa ni muntura nabi mudatuye ijana ku ijana nzasubiramo zibaki icyo rero ni ikintu nabonye mu by'ukuri kidasanzwe no ariko nta n'igitangaje kirimo mu kwiyamamaza ko nabonaga nyine ko umuntu aje avuga ngo nje kwiyamamaza manda ya kane nabwo ubwabyo bifite ikindi gisobanuro mu by'ukuri reka ndekeraho ibyo ni ibintu nanenze ariko ikintu ngira ngo nsabe nk'urwego RBB ruzijyeho neza nibarabura burenganzira bw'abantu bagiye bamburwa bwa saa 8 z'ijoro anabana n'impinja n'abari abantu bagiye bapfa bambaye imyenda ya FPR inkotanyi abo bantu bagombye ubuvugizi rwose icya kabiri rero mwavuze ku bijyanye no kwagura umubano w'urwego RBB hano tukaba turi kumwe n'abantu bashyashya ndetse abakurikiye ikiganiro bumvishe amazina yabo cyangwa basanzwe bayumva nageraga ngo nabyo muze kubidusobanura neza murakoze murakoze cyane Ngarama kuba utugejeho ubuhamya kandi ko kuyivuga ni ukuri nicyo gituma navuze nti kubeshyera Kagame ukamuvugira ibyo atakoze ubwabyo ni wowe ubaye Kagame mushya kuko uwo mudamu yarabeshye twese iyo by'umuceri mu Bugarama n'ahandi mu Rwanda ariya za Gitarama ari ahantu i Nyanza ndakeka nabo bahinga umuceri n'ibinyoma n'ibinyoma na biriya bibazo by'amata kuvuga ngo inyange za Janeti ngo iyo sosiyete
Amata se izo nka zari izana. Yanati ni uragira izo nka. Tubuye ko ubwavye byigaragaza. Ariko kwa kuri nyine navuze ugize neza kuvuga uti twari dukwiye gutangira kampanye yindi nshya tukamarangije kampanye yo kwitoza ubwo natwe kuba abavugizi babariya bose bagiye barengana muri iki gihe cy'amatora muri iki gihe cya kampanye y'amatora ariko ntabwo ari ibyo gusa kuko abatabo hari abandi bagiye bapfa hari abishwe tuzakomeza ibyo twatangiye byo kugira abanyarwanda nta kundi byagenda nanone hari ubwo amakuru aba menshi tubashe kuvugira abagize ibibazo uyu munsi ariko tuzakora ibishoboka byose dukomeza kuvugira abanyarwanda uko dushoboye nicyo bituma twashyizeho na radio televiziyo RBB nicyo bituma dufite n'andi ma radio dukorana ari mu duhuje kuyobora mbese w'ibikorwa abanyamakuru barahambura babona hari radio ubumwe ubundi ni ya MLCD ariko iri no muri RBB kuko MLCD ubwayo ni umuryango uri muri platforme yacu ya RBB hari radio nyine televiziyo RBB hari n'ubwo Bonheur tutamuvugira ariko Bonheur nawe ni umunyamuryango wa RBB kandi nkeka ko abenshi babizi nubwo afite ligne editoriale yo kuvuga ukuri nawe kuvuga ukuri ku bibera mu Rwanda no ku byabaye mu Rwanda mu mateka burya tuba duhurije hamwe imvugo akaba na radio rero ihuriro ubaye nk'uvuga muri make radio ihuriro nayo ntitwari tuyiherutse ariko ubaye hamwe natwe hakaba hari abantu bise bashya mu by'ukuri twe ntabwo tubita bashya ariko nabaha ijambo bagasobanura kuko urashaka kuvuga abo muri RDC ntabwo wenda ariyo nsanganyamatsiko number one y'uyu munsi siyo nimero ya mbere ariko ubwo ubibajije twabajijamo bagasobanura kuko RDC twakoranye twubatse RBB turi hamwe nyuma ntaza kuba ingorane baba bagiye mu bindi umuntu yavuga ko ubu noneho aba basore bo muri RBB muri RDC turi kumwe bagarutse iwabo ntabwo ari abantu bashya kuko inshingano n'amahame twatangiranye barayazi twarayatangiranye ubwo ni ibintu bishimishije niba ufite ikibazo precise wa kibazo ariko twabaha ijambo nabo bagasobanura bakavuga bati buri bagarutse umuryango wacu w'abanyarwanda twatangiranye dushinga RBB twafatanyije urugendo bakatubwira bati bose turaje tongere dufatanye twubake bya teme twatangiye ubeze aho mwarigeze wenda natwe tuzanye ibindi bitekerezo bishya dukomereze aho twari tugeze ntabwo byabaye bishya nabaza bagenzi banjye rero yaba Frank na Faustin Frank Ntwari na Faustin Rukundo kiriya ni ikibazo buriya ababajije mu kinyarwanda nyine bya bindi byacu byo kuvugisha amagambo aciye hirya ariko yakibajije kandi yakibajije benshi kuko hari benshi bari kubareba nabo bibaza hari abohereje mesaje bibaza bavuze noneho bariya baje bati rero mbahaye ijambo mwitoranyemo umwe cyangwa mwembi mvuge rwose nta kibazo turi mu rugo turaganira n'abanyarwanda bakurikiye iki kiganiro kandi bagikurikiye ari benshi ubwo yaba Frank Ntwari yaba wowe Rukundo mwasobanurira abakurikiye ikiganiro dufitanye n'abanyamakuru kandi babyibazaho murakoze cyane Comrade Ambassador kandi kuba muduhaye ijambo ni byiza cyane kuba twateraniye aha ngaha kugira ngo muranyumva turakumva neza rwose murakoze cyane kuba mwadutumiye nka bamwe mu bantu bashinze RGB
kandi kugira ngo tube twakumva mwebwe abayobozi bacu muri RDB aho twatangiriye Rwanda Breed Builders, that's RBB. Aho tugeze naho turimo tujye mu by'ukuri njye ikintu mbashimira cyane nuko kubaka ntabwo biba byoroshye gusenya biroroha cyane ariko ikintu cya mbere umuntu wese uvuze ngo arenda guhuza abanyarwanda nubwo yabikora nabishobora ariko igitekerezo cyonyine aba afite kiba gikwiye gushyigikirwa kuko abanyarwanda ikintu cya mbere twifuza ni ubumwe hagati yacu kuko tudafite ubumwe nayo mpamvu Kagame n'abambari be bakomeje kutwucira amahanga niyo mpamvu ubona abanyarwanda bose twese yaduhinduye abacakara kuko ntabwo dushyira hamwe ngo tuvuge tuti ikibazo cyacu mwikiri kandi twese tuba tucyumva ariko uburyo tugomba kucyumva kugira ngo duhuze noneho n'ibisubizo nicyo kintu kiba kigoye cyane rero RDB nk'uko Comrade Ambassador bivuze uti ntabwo turi bashya wavuga ko atatuzi cyangwa avuga ko turi bashya ubwo yaba ari mushya mu by'ukuri muri ibi biganiro ariko wenda abavuga ati mwari mumaze igihe mutagaragara kuko ibyo birumvikana hari igihe nk'uko wavuze uti ari igihe ibintu abantu baba batumvikanye ku bintu bimwe na bimwe bakava mu rubuga cyangwa mu ntambara abantu barifatanyije ariko twebwe byabaye ngombwa kugira ngo tutekereze ku bintu byinshi kugira ngo turebe cyane cyane ibi bintu biduhuza aho kugira ngo tuzajye duhora turebe ibintu bishobora kuba byadutandukanya ariko kuko ikindi iyo abantu batumvikanye ku bintu ibyo ari byo byose bigomba kuba byubaka igihugu cyacu bakwiye kuba babiganiraho kugira ngo ntihakwiye kugira ibintu bitakwiye kuvugwa ahubwo twebwe twumva abanyarwanda nk'uko namwe mubyumva ngira ngo Comrade Ambassador n'umuhuzabikorwa mwabivuzeho cyane mugaragaza yuko aha nta bintu bidakwiye kuvugwa nta kintu gikwiye kuba se kirirego ahubwo abanyarwanda bakwiye guhabwa bwa burenganzira kugira ngo baganire ku bintu byose biba bibasubiza inyuma mu mateka cyangwa koko ibintu babumva yuko bafunzwe umunwa badakwiye kubivuga ntabwo ari ibanga abanyarwanda twese twaguye mu kaga twarapfishije nawe ukwiye kumva yuko yababaye kurusha ubundi kandi ni ukuvuga ngo nawe ukwiye kuba afite mikoro undi bakayimwima niyo mpamvu rero twumva bridge ikwiye koko gukomeza ishakisha kandi yereka abanyarwanda bose yuko bakwiye kwisanga aho bakwiye kuza bakaganirira bakubaka iryo teme bakubaka ubwo bumwe hagati yabo kugira ngo umunsi twakweho n'ako gatsiko wa muco uzaba umaze kugera mu bantu benshi aho nta muntu ukwiye kuzaba yumva afite ipfunwe ryo kumva yuko yazira icyo avuze yazira uwo ari we yazira ibitekerezo bye nubwo byaba ibyo bitekerezo atabisangiye n'abandi cyangwa atari nabyo mbe we niko aba bitekereza ntabwo aba akwiye kuzira bya bitekerezo bye ibyo rero tudatangiye ngo tubiganire abanyarwanda bumve yuko uburenganzira bwabo ari ukuvuga uko ibintu abyumva atabanje kubisabira uruhushya cyangwa ngo abanze abicacurire inyuma akabizana nk'uko bimeze akabiganira n'abandi banyarwanda ibyo ni byo bintu bigomba kutubohora kandi kugira ngo dukomeze kumva yuko twisangana duhuza urugwiro mu buryo bw'uko dusangiye ibibazo nk'abanyarwanda ntabwo ndi bubatindire rero nk'uko wabivuze Comrade Moderator ntabwo turi bashya nuko ahubwo twongeye kugira ngo tugaruke mu muryango wacu twatangiranye noneho ahubwo natwe dushyiremo ingufu zacu nk'uko namwe mwashyizemo ingufu kandi zishoboka kugira ngo uyu muryango ukomeze kandi uvugira abanyarwanda ugaragaza ibibazo by'agatsiko
kandi unatanga icyerekezo mu kuvuga yuko ubumwe hagati bwacu nibwo buzatuma dutsinsura cyangwa dukuraho kari hagati. Ibyo rero twebwe turi umutwe wa politiki tuvuga yuko tuzakora ibishoboka byose, ariko ni byiza kuko buriya buri umwe nabwo yaba ari muri politiki, kuko politiki buriya na civil society cyangwa n'imiryango idafite aho ibogamiye niyo mpamvu mugomba gukomeza izo politiki muzishyira hamwe kugira ngo zo kugiraho zibangamiye ngo zitoneshe bamwe zitoneka abandi. Ibyo ntabwo byadufasha kuko byazadusubiza mu bibazo. Icyo gihe rero nimukomeza kubaka civil society ikomeye, imiryango idafite aho ibogamiye, bizatuma noneho wa muco na za politike zikorwa koko zumva yuko civil society cyangwa imiryango idafite aho ibogamiye ifite uruhare, ifite umwanya kugira ngo noneho izajye ituma n'abanyapolitiki bakomeza kuri wa murongo w'ibyo bavuze wo gushakira abantu uburenganzira bwabo kugira ngo ube wakwaka bakaka abaturage uburenganzira bwabo. Rero comrades cyangwa bavandimwe, twebwe twishimira kuba twongeye kugira ngo tugaruke dukomeze rwa rugendo twatangiranye, kandi tubashimira cyane ikivi mumaze gutura, kandi tubashimira ngo munakomeze kandi na marembo nk'uko mwavuze afunguye abanyarwanda benshi bakomeze bagane RDB kugira ngo dukomeze twubake ubumwe hagati yacu, kuko ubwo bumwe nibwo buzatuma dutsinda kari hagati. Mwakoze cyane nshuti bavandi, mwakoze ndabashimira. Frank Ntwari uza amagambo meza, kandi umuntu wese ufite icyo yakwibaza ngira ngo yumvise. Twebwe abubatsi b'itemere rihuza abanyarwanda nk'uko nyine iryo zina ryacu ribivuga, inshingano twihaye twese hamwe uko twayitangiye, nubwo ari bamwe babaye bagiye ahandi ariko nabo baracyafite iyo nshingano ndakeka, ni ugusenya inkuta zadutanyaga, inkuta mbi zari zifite amahwa ukazisimbuza inkuta nshya ko zubaka byatemenye. Turi ba gacanzigo, ntabwo dushaka inzigo. Iyo utumvikanye n'umuntu ku kibazo iki n'iki, ugenda ukavuga ngo sinzongera kumvugisha, ndamuciye ikiganiro arimo sinzakijyamo, cyangwa se sinzamuha n'ijambo, ntabwo azongera kubona uburenganzira bwo kugira icyo yavuga, ntari burya aba ari inzigo, muri korora inzigo. Kandi twebwe turashaka gusenya izo nkuta, turashaka kurwanya inzigo tukaba bagacanzigo nk'uko twabyiyemeje tugitangira. Muribuka ko bamwe mu banyarwanda twari kumwe cyane cyane mu rubyiruko bari bakunda gukoresha iryo jambo ryo guca inzigo, n'uriya musore Kasiyani bashimukiye muri Mozambique. Kasiyani yari yariyemeje hamwe na Bakizito n'abandi, inshingano yabo bari bariyemeje ni uguca inzigo hagati y'abanyarwanda, uko guha buri munyarwanda ijambo akavuga ikimubabaje, icyamubabaje, nawe ukavuga icyakubabaje, noneho mukabona inzira ibashyira hamwe mukagenda mukurikiye umurongo mwiyemeje, buri muntu agafata undi mu mugongo. Igihe ibyo bizaba bitaraba, nta bumwe uzaba muri kiriya gihugu cyacu inzigo izaba yahaye icyicaro. Icyo gituma menyesha n'abandi, ntabwo ari benshi yego batangiranye bakaba baragiye, ariko ndamenyesha abanyarwanda ko RDB amarembo arafunguye, imyugariro twayivanye, abantu bose bifuza kuza gufatanya natwe tuzafatanya nabo, niyo byaba bifite igiciro. Bavuga bati hariya ni muhareke ntacyo hamaze, ariko dore ibyo twafatanya nibi, nabyo birashoboka twafatanya bimwe ntidufatanye byose, ariko ntiturasane, ntitube mu byo kumashana buri munsi. Nka kuriya Kagame ahera mu gitondo guverinoma yose akayigisha gutukana,
akayigisha guhigira abantu bari mu mahanga nawe ndetse agashyushya urugamba avuga ati uwo twebwe turashe ntitumuhusha perezida wa repubulika akajya mu ruhame imbere y'abanyarwanda akavuga ati bariya abana banyu bari mu mahanga twe tubarashe ntiduhusha iyo mwumvise uwakomeretse ntapfe ni uko atari FPR yamwishe kuko atari FPR yamurashe urumva ni nko gushyira imbere kwimakaza umuco wo kwica ibyo rero twebwe ntabyo dushaka iyo ntabyo dushaka turagira ngo abanyarwanda twese n'inzego zose b'amoko yose b'ingeri zose mu myaka abato abakuru nshobora kuvuga mu myaka twese tukungurana ibitekerezo ibyo twarabyemeye niyo nshingano ya mbere ndetse kungurana ibitekerezo kugira ngo havemo inshingano n'imishinga tugezeho kubera ko tuba twabanje kubiganiraho no kubyumvikanaho niyo demokarasi rero mu by'ukuri niyo demokarasi twiyemeje tugira imana demokarasi yacu harimo na biriya byo kungurana ingufu n'imbaraga biriya byo guhindagura gutwitsa nabyo si byiza ariko imiryango myinshi n'amashyaka ndetse rimwe na rimwe hari ugusanga abantu bamwe barabaye nk'ibiti barabaye nk'imizi ishyaka rikaba ritabaho kanaka atagifite umwanya runaka ibyo rero ni umuco utari wa demokarasi burya twebwe twemeje ko tuzajya dusimburana umwe atangire manda irangize mwise manda ariko ubundi si manda ni ukwitangira umuryango wacu n'abanyarwanda muri rusange ndagira ngo rwose nshime abayobozi bo muri RBB komite mpuzabikorwa n'abanyamuryango bose uwo muco mwiza bemeje kandi ntawe ushobora kuwusubiza inyuma ushatse kuwusubiza inyuma wafashe indi nzira ntabwo ntawakwemerera gushaka kwikanyiza ngo abe ari wowe uhora usha abandi ubwenge ari wowe uhora uzi kuyobora ibyo twarabyanze nicyo gituma abantu nka Kagame bariho abantu nka Kagame bariho kubera ko bakeka ko nta wundi munyarwanda ushobora gukora ibyo bakoze atari n'ibyo bakoze kubeshya wubatse imihanda yego imihanda yarubatswe ariko na mbere imihanda yariho gutuka abaperezida bariho mbere abami bacu ba kera ngo ni iki n'iki n'ayo magambo sinayavuga mvuga abategetsi bayoboye igihugu cyacu kuko muri u Rwanda kugira ngo rubeho rwatangijwe n'abantu bake bavuga ngo bavuye mu ijuru n'abava hejuru dushobora kubanenga ariko bakoze akazi ko kubaka u Rwanda nko gukusanya za provinsi haba n'ubwicanyi ndetse kugira ngo umutware kanaka bamuzane abe umunyarwanda nkabo aho yayoboraga bahafate ariko ni rwo Rwanda nyine dufite muri iki gihe umuntu wavuga ngo bakoze ibibi nibyo ariko ni nk'aho bavuga uti iyo u Rwanda ndimo ntabwo rwishimiye twese turi abanyarwanda u Rwanda rwubatswe n'abantu uko batangiye kugeza kuri Kagame ni ubwa mbere umuntu uyobora igihugu anenga abakiyoboye mbere yari akwiye kuvuga ati ibyo bakoze ntibihagije dore ngewe ibyo nongereyeho aho kubeshya ngo nta cyariho nta Rwanda rwariho amateka y'u Rwanda yariho ni njye wabizanye byose ibyo ngibyo reka tuzabivuga wenda ikindi gihe ariko igihe turi muri conference de presse nk'iyi tugomba no kugira icyo tubwira abanyarwanda rwose nongere nshimire bagenzi bacu bavuze amagambo meza nshimire Frank amaze kwibutsa nyine ko ari umusangirarugendo wacu kandi ko tuzakomeza gukorana ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda bose biyumve muri twe no mu bandi ariko twebwe twarabyiyemeje ntabwo tuzaheza bamwe ngo turengere abandi tugomba kuvugira abanyarwanda bose tukabaha uburenganzira bureshya abazagera ku butegetsi muri twe igihe nikigera iyo gahunda iryo hame niryo rigomba kuba ihame rya mbere ryo kugira ngo abanyarwanda bagire amahoro bagire umutekano bagire n'imibereho myiza mu nzego zose murakoze cyane ndagira ngo mpe ijambo François
turi ku nkiko coordinator atubwire ijambo dusoze iki kiganiro. Murakoze bavandimwe twasangiye iki kiganiro. Murakoze bakunzi b'amaradiyo mudukurikiye. Mu gusoza iki kiganiro cy'uyu munsi, cya mbere navuga nuko ntabwo nshidikanya yuko tuzongera guhura tugatatura zimwe mu ngingo dushobora kuba tutatomoye, kuko mu Kinyarwanda baravuga ngo ntabwo ashira ararekwa. Muri aka kanya rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, banyamuryango b'urwego rw'iteme rihuza Abanyarwanda, inshuti z'Abanyarwanda, ndagira ngo twibukiranye inkingi z'ingenzi kari agatsiko ka FPR Inkotanyi kagenderaho. Ubutegetsi bwa FPR twese turabizi yuko bushingiye ku kinyoma, bukaba bwitwaza iterabwoba, bukaba busema gutatanya Abanyarwanda, kandi bukaba bukabije ingamba zo kwica umuco wa bakurambere bacu badusigiye. Twese ibyo turabizi. Ibyo rero bikaba binagaragara muri iri kinamico ngo bise amatora yo kugira ngo bazongere ejo bundi bamurikire isi ngo yuko ngo bakoresheje amatora. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ntabwo nabigize nkana mvuga nti umunyarwanda yise umwana we bika cyangwa se bika munda. Agahinda mufite murakazi, ingorane muhura nazo murazizi, kandi mwese mufite ubwenge. Gusa nashakaga kugira ngo mbibutse nanone yuko turi mu kinyejana cya 21. Kinyejana cya 21 rero ni igihe kigaragaza yuko ibihe bya kera, igihe Karinga FPR yagaruye mu Rwanda ariyo yari ku butegetsi, yateraga ubwoba uwo ari we wese, cyararangiye. Ubu ngubu ibihe turimo ni ibihe bishingiye ku majyambere isi yose igezeho. Tugomba kubyitwaza, tukamenya yuko ako gahinda tugomba kugira igihe tukabika, tukagira n'igihe twiganzura kare agatsiko. Kugira ngo tukiganzure rero nuko natwe twaba dufite inkingi zacu, inkingi z'Abanyarwanda mu by'ukuri, kugira ngo uzigaragaze ntibikomeye. Hariya turabizi neza, dukunda gutanga urugero yuko iyo ahantu hari umwijima mwinshi ukaza ugacana umwambi umwe gusa w'ikibiriti, urwo rumuri rwirukana uwo mwijima. Urumuri rwacu, ingamba, intwari ikomeye dufite ni ukuri. Byaragaragaye yuko kari agatsiko ka FPR Inkotanyi icya mbere gatinya, haba imbere mu Rwanda, haba hanze mu mahanga, ni ukuri. Nimushikame kukuri, mukubwire abana banyu, mukubwire bagenzi banyu, mukubwire inshuti z'Abanyarwanda, kuko nta gushidikanya yuko ukuri ari intwaro ikomeye. Perezida Kagame ubwe yigeze kubyivugira, hano ndashaka kugira ngo mbigarukeho ikintu kindatinya cyane, ari nacyo agatsiko gatinya cyane, ni igihe abantu bishyize hamwe. Ndagira ngo nk'uko nabivuze ntangira iki kiganiro,
mbasabe yuko abanyarwanda aho turi twese twareba ku bihugu by'amahanga ku bihugu biri muri Afrika aho abaturage bishyira hamwe bagahindura ibintu mu gihugu cyabo ntihazagira uwongera kubabwira ngo mu Rwanda ntibishoboka no mu Rwanda birashoboka kubera ko turi mu kinyejana cya 2021 ntabwo nirirwa mbivugaho menshi twebwe mu rwego RBB mu ntego za mbere twihaye n'izo kwishyira hamwe niyo kubumbabumba abanyarwanda tugahindura ibintu bikajya mu rwego bikajya mu nzira bigomba kujyaho ibyo rero nibyo bigomba kuba imwe mu nkingi z'intwaro twitwaje mu nkingi dutsikamira mu kivi tugomba gutera ubumwe nibwo bufite imbaraga zacu kandi nabyo ntago mbitindaho tugomba kubyitwaza umuco murabizi yuko iyo abantu batatanye iyo abantu batagira umuco nta n'ikintu bagomba kugera muri ibyo byose rero maze kuvuga byo kwibumbira hamwe byo gukorera hamwe ndagira ngo mbibutse ikintu kimwe cyo mu muco w'abanyarwanda abantu bakuru muzajye mubisobanurira abana ukuntu ababyeyi bacu bubakaga amazu bose bicaraga hamwe bagahurira hamwe umusaza agakora akazi ashoboye akicara umwana akamuhereza umugozi wo kuboha imbariro z'inzu abasore b'ingufu bamwe bakajya hejuru ku gisenge abari hasi bakabaterera ubwatsi abagore batwite bakaba bicaye ndetse n'abana babafasha bagahambira ubwo bwatsi basakazaga inzu ya kinyarwanda ngiki kintu cyagaragazaga uburyo abantu benshi iyo bishyize hamwe imbaraga zabo bakazikusanya buri wese akazana imbaraga uko yifite kuko umugore utwite birumvikana yuko imbaraga ze ziba zitari kimwe n'iz'umusore uri guterera bwa bwatsi hejuru nko muri metero eshanu ku nzu hejuru kandi n'umwana wonka umwana w'igitambambuga nawe uhereza umuzehe umugozi yicaye ku ntebe agakoresha ukuboko kwe birumvikana ko abo bose bafite imbaraga zitandukanye ngahera naho ngaho kuri iyo nzu babaga bubaka mu kinyarwanda bavanyeho umugani ngo inkingi imwe ntigera inzu bishatse kuvuga yuko mu nzu bashyiragamo inkingi nyinshi zabaga zishyigikiye igisenge icyo gisenge akaba ari cyo kiremereye cyane ariko kubera ko zabaga ari nyinshi zikagifata abanyarwanda rero tuvome mu muco wacu twibuke ibyo bintu tubikoreshe ibi bintu by'ikinamico nubwo ejo bundi bazajya kubyerekana muzagenda museka ariko muzibuke yuko bamwe bahaguye mwibuke yuko hari abo baje gufata mu ijoro bakirirwa batariye hari n'ubu ngubu abarwaye barazize ibyo ngibyo kandi bikazagira ingaruka mwitegure rero twababwiye tugitangira yuko dufite amakuru kw'agatsiko gashobora kwitwaza imyambaro itandukanye kuko bariya bamenyereye kunywa amaraso hari abashobora kuzaza bavuga ngo aba ngo ni abacengezi ngo aba ngo ni FDLR ngo aba imitwe itandukanye akaba yo bitwaza muzamenye ko icyo ari ikinyoma ahubwo namwe mube mwafata ingamba zanyu kuko nimwishyira hamwe nk'uko narimaze kubivuga twese nitwishyira hamwe ntabwo kari agatsiko kazatunanira amateka yako turayazi intwaro kitwaza turazizi ahasigaye twese ni ugukorera hamwe ubwo rero nk'uko nabivuze mu by'ukuri dufite byinshi twabagezaho ariko ngo ntashira ararekwa ubwo icyo navuga muri aka kanya nabifuriza ibihe byiza nkabifuriza kugira ubwitonzi
nkabifuriza kumenya kureba ibimenyetso by'ibihe kuko niba mu bindi bihugu ibintu bihinduka natwe mu gihugu cyacu tugomba kumenya gusoma ibihe tugezemo tugakusanya imbaraga zacu kugira ngo twitegurire igihugu cyacu tunagitegurira n'abazadusimbura ni ukuvuga urubyaro rwacu ari abari mu Rwanda rero ari abari hanze ni muze dushyire hamwe dushake ibintu byagarura amahoro twabuze mu Rwanda byaha abantu ibintu byabo bambuwe kuko ibyo babeshya abazungu murazi yuko atari twe banyarwanda bagomba kubibeshya murakoze rero muhorana amahoro kandi imana y'abakurambere bacu igumye idufashe mu byo turimo murakoze naho ubutaha arakoze cyane umuhuza bikorwa udusoreje ikiganiro nduva rero ikiganiro kirangiriye ahangaha kikaba kizatangazwa ku bitangazamakuru bitandukanye bya birimo hano harimo radio ihuriro radio ubumwe radio boneri na la voix de grand lac murakoze cyane rero Tukeneye amahoro muri Afrika kwisi yose tukeneye amahoro.